niba mukurikirana mukareba ibijyanye n'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri ndetse n'ibindi mwabonye ko hari politike yemejwe nk'ivuguruye, aho rero byagaragaraga ko politike y'uburinganire mu Rwanda yari isanzweho, yari imaze igihe kuva muri 2010 kugeza ejo bundi yaje kuvugururwa. Hanyuma muri uko kuvugururwa ruhongera hagira ibinozwa, hagira ibyongerwamo, hagirwa ibikurwamo, nyine uko niko kuvugura muri rusange. Ariko se yari isanzweho murayizi, iyo bavuze uburinganire nganira hiwanyu, ubwuzuzanya hiwanyu, mwumva iki, bimeze bite, bikorwa bite? Turaza kuba mu mwanya mu bitubwira. Ariko none icyo tugiye kureba tuti nubwo ngiye 2010 yavuguruwe, ese uyu munsi isize iki? Ni iki yatuzaniye? Ni iki gishya twungutse kuberayo? Hanyuma se uno munsi yo politiki y'uburinganire muri uko kwivugurura, kubera iki hajeho kwivugurura? Byari bigenwemo? Byari byacyuye igihe? Ese hari ibitari byakunze bavuga ati ibintu bishoboka reka tubihindura uko mu buryo bushoboka? Bimeze gute? Nibyo njye tugiye kuganira mu kiganiro cyacu, ariko tukanareba ngo jyewe cyangwa wowe n'undi udukurikiye arasabwa iki kugira ngo iyo politiki ishyirwe mu bikorwa kandi bigende neza? Ese dukwiye kumenya iki no gusobanukirwa ibihe kugira ngo bidufashe kuyubahiriza uko bikwiye? Dukwiye gusobanuza ibiki kugira ngo tumenye ibyo dukwiye gukora uko bikwiye? Nibyo rero tugiye kwibanda muri iki kiganiro cyacu. Gendi Anne Marie niwe mwiza, nkaba mbahaye ikaze mwese aho muri kugira ngo mubane natwe kandi mudufashe kuganira no gusabana kuri iyi nsanganyamatsiko. By'umwihariko rero tukaba turi kumwe n'abatumirwa muri studio bagiye kudufasha kunoza no kuryoherwa n'iyi nsanganyamatsiko. Turi kumwe na Bwana Emmanuel Ntagozera, akaba ari Ntagozera akaba ari umukozi wa Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango ushinzwe guteza imbere politiki y'uburinganire. Emmanuel, tuguhaye ikaze mu kiganiro cyacu. Murakoze cyane. Hanyuma kandi turi kumwe na Madame Alice. Alice ni umusesenguzi wacu, tumaze kumumenyera. Alice, nawe tuguhaye ikaze muri iki kiganiro, si ubwa mbere tugutumiye ariko kandi se n'ubwa nyuma. Murakoze cyane. Hanyuma twihuse nagira ngo dusabe Bwana Emmanuel adufashe uyu munsi. Iyo bavuze ubundi mbere ko twinjira muri politike nuko imeze nuko yubatse, iyo bavuze uburinganire abantu baba bakwiye kumva iki? Murakoze cyane. Ndagira mbanze bashimire ku uyu mwanya mwageneye Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango kugira ngo tubashe gusangira ibikubiye muri politiki y'uburinganire ivuguruye. Ntarajya mbere yo tuvuze uburinganire, ni ijambo abantu bakwiriye kumva yuko ni amahirwe, uburenganzira umugabo n'umugore bakwiriye kugira. Umuntu ntavutswe kubera ko ari umugabo cyangwa ari umugore, ari umukobwa cyangwa umuhungu. Nanone bigakomeza bigaragaza neza yuko rero umugabo n'umugore yifitemo ubushobozi. Buriya umugabo afite ubushobozi, umugore afite ubushobozi. Niyo mpamvu rero tushyizeho ayo yagizeho amahirwe ajyaho, uburenganzira bukajyaho, buri wese ntavuzwa ayo mahirwe yifitemo, arushaho no gutanga umusaruro haba mu bagize umuryango ndetse no ku gihugu muri rusange. Iyo muvuze ngo ni amahirwe angana, umuntu ahita yibaza ngo ubwo se na yahe mahirwe mwa muvuga? Hari amahirwe atandukanye muri ingeri zitandukanye. Ushobora kuvuga nko mu burezi, ushobora kuvuga mu bukungu, mu mibereho myiza, mu miyoborere. Ntanze nk'urugero, niba dushaka kuvuga wenda ngo mu miyoborere ni urugero, ari umugore, ari umugabo, afite uburenganzira bwo gutora, agatorwa, afite uburenganzira, afite n'ubushobozi bwo kujya mu nzego zifata ibyemezo. Bivuze rero yuko umugabo cyangwa umugore adakwiriye kuvutswa bwa burenganzira bwo kujya muri za nzego zifata ibyemezo igihe cyose abifitiye ubushobozi. Ikindi wenda nakongeraho, natanga nk'urugero, iyo tuvuze nk'uburenganzira ku butaka ni urugero. Rimwe na rimwe ngira ngo murabizi yuko mu gihe gishize kitari kinini cyane, umugabo ntiyari, umugore cyangwa umukobwa ntiyari afite uburenganzira bwo kuzungura imitungo y'ababyeyi be. Mu by'ukuri ibyo biraza no kumubuza kuba adafite bwa burenganzira ku mutungo, biraza no kumubuza amahirwe yari ahari yo kuba yafata tuvuge nk'inguzanyo muri banki cyangwa n'ahandi kugira ngo abashe kwiteza imbere. Aha, arakoze cyane. Ati ni amahirwe, ni uburenganzira bungana kuri abo bombi, buri wese mu bijyanye n'ubushobozi bwe ndetse n'ibyo yifuza, cyane bijyanye n'amategeko n'ibindi, nako n'imibereho ya buri munsi. Arakoze cyane Emmanuel. Hanyuma rero ipolitike y'ubushize yavugaga iki rero kuri ubwo burenganzira n'ayo mahirwe angana? Ndavuga iriya mbere y'uko ivugururwa, ubwo tugiye gusubiza amaso inyuma 2010. Ya, murakoze cyane. Ngira ngo abagize amahirwe yo kuyisoma ko twanarayikoze mu Kinyarwanda ku buryo abantu benshi bagize amahirwe yo
kwisoma mu rurimi ruboroheye dukora ikinyarwanda dukora no mu cyongereza ngira ngo yatangiye 2010 nkuko twabigarutseho yari kuyemo ibintu navuga bitatu cyangwa bine by'ingenzi aho ari ukukora ku buryo abantu barushaho kumenya gusobanukirwa ihame ry'uburinganire iyo yari inkingi ya mbere ijyanye nuko abantu bagira ubumenyi ku ihame ry'uburinganire hagati y'abagize umuryango cya kabiri yari ugufasha inzego kuryinjiza kwinjiza ihame ry'uburinganire mu bikorwa basanzwe bakora ari mu bikorwa byabo bya buri munsi action plan cyangwa se bya buri mwaka basanzwe bakora ikindi cya gatatu harimo uruhare rw'abagabo n'abahungu mu gushyigikira ihame ry'uburinganire n'iterambere ry'umugore muri rusange cya nyuma cyari uruhare rw'inzego zitandukanye aha harimo na private sector cyangwa se abikorera uvuze ibintu bine ni na byiza ko tugiye kugenda tugaruka kuri kimwe ku kindi iyo murebye mubona abantu bararimenye baranarisobanukirwa ngira ngo ni nayo mpamvu twakoze ivugurura wenda ndahita njya no ku mpamvu nyirizina kugira ngo bishobore kumvikana ivugurura turaba turiretse turayizaho nyuma tube twigumiye inyuma hariya mbere y'uko tuvugurura abantu bararimenye murakoze cyane ntabwo navuga ko abantu batarimenye bararimenye ukurikije nashyiraho nk'ibipimo bitandukanye bigaragaza ko abantu hari urugero runaka bamaze kurimenyamo ko bivuze kurimenya turaza ku rwego rw'abayobozi abakora n'abayoborwa abaturage bari bashinzwe n'ubundi kubishyira mu bikorwa hari urugero hari intambwe ishimishije twavuga yagezweho ari nayo mpamvu ni politiki yavuguruwe igiye kubakiraho kugira ngo rushobore kumakaza no guteza imbere ihame ry'uburinganire. Aha urakoze cyane kuri wowe rero cyakuri mwebwe nka ministeri bishinzwe ndetse na politiki y'igihugu ni na politiki y'igihugu muri rusange kuba ingingo ya mbere yagezweho yariri muri iriya politiki ya mbere yavuguruwe wenda n'uyu munsi ushobora kuba harimo izagarutse ariko kumenya ndetse no gusobanukirwa ihame ry'uburinganire kuri wowe uti hari ibintu byinshi byakozwe kandi rwose byagezweho niko twavuga na sinzi namwe navugaho ko hari byagezweho ariko tutavuga ko twarigeze 100% nicyo nashaka kuvuga kubijyanye no kurimenya gusa abantu barabimenye hari ukurishyira mu bikorwa oya tube turetse gushyira mu bikorwa kuko ingingo ivuga kumenya no gusobanukirwa ihame ry'uburinganire bivuze ngo abantu bararimenye bararisobanukirwa biragoye gushyira ku rugero rw'100% ariko navuga ko urebye ibipimo cyangwa se bimwe na bimwe nk'iyo ukoze na observation ukareba ubona hari cyangwa se ukaganira na bamwe mu baturage hari abaryumvise hari aho ujya ugasanga ntibararyumva neza izo kategori zose kugeza uyu munsi zirahari mugiye kwiha amanota kuri iyi ngingo mwakwiha angahe ku 100 cyangwa ku 10 biragoye kugena kubera ko buriya iyo urimo gusobanura ikintu ukora n'ubushakashatsi ariko bya bintu abantu barabyumvise se barabisobanukiwe wenda kubyumva neza kirabikinda ariko nibura barabyumvise baranabisobanukirwa babyumva uko biri babisobanukirwa uko biri niba ari yego se turagendera kukireka tubabaze mugakora research mugashaka imibare mukaba mu bantu 50 babajijwe wenda babiri barabizi abandi ntibabizi cyangwa 100 barabizi gutyo mwarabikoze ibyo bintu ngira ngo tujya gukora iyi tujya ku revising cyangwa kuvugurura dufite iyo ya 2010 tugerageza kuyivugurura hakozwe ubu kuganira n'abaturage icyo twakwita consultation ukagenda ukababaza hari aho wagira ugasanga kuko twafashe nk'uturere ndibuka twafashe uturere 10 tubiri muri buri ntara tukagenda tujya mu bantu batandukanye mu byiciro bitandukanye abagize inama y'igihugu y'abagore abagize amakoperative abayobozi bahara ku rwego rwo hasi ba meya ba vice meya tukagenda tubabaza hari bamwe ugasanga arimo aravuga ko hari ntago umaze guterwa
cyane cyane nko mu Emmanuel ibyo byose mwarabikoze mwaganiriye nabo bantu bingere zose it's fine yeah. ariko mwavanye imiki mu byo mwaganiriye amanota mwakwihanangaye mukurikije ibyo mwumvise babasubije ngira ngo twafata nibura nka 60% kwa kwari intambwe n'ubundi gisigaye kugira ngo ibashe guterwa urakoze 60% iyo ukoze ikizamini muri leta ukabona 60% uba watsinzwe bivuze ngo ubwo mwarafeyirinze ariko ntabwo mbyemeje gye n'imyumvire yange reka twumve ahubwo turaza no guha abantu abadukurikiye batubwire kuko igiye gukora ikizamini muri leta tukabona 60% ubawavuyemo tu kuko bahera kuri 70 kuzamura ntabwo ariko mwebwe mwari mu kizamini abantu babyumve neza no rugero ntanze ariko ntibibihame bo bakoze ubushakashatsi kandi atubwiye amakuru ayimpamo ariko mwumvaga ko nagenekereza ni nka habwo bivuze ko ariyo bihaye kugira ngo mutaza kumwumva neza mu mibare mukavuga muti yarafeyirinze tubigorore kuko turimo turaganira ntabwo turimo dukora ibizamini hanyuma noneho tugere kuri Alice numwe mu basesenguzi dukunda gutumira cyane cyane ku bintu by'umuryango ku bintu nibi by'uburinganire arabyumva ariko noneho by'umwihariko ni numuntu uba mu bantu bari hejuru mu bagide bari abagide na abantu bakomeye barimo urubyiruko abakuze umubare munini cyane wababandi bashakirwaga ubure nganzira muri politike y'uburinganire mu yandi magambo rero ari aho muganira yaba ukora yaba abo muhura yaba hutuye yaba muri abo bagide n'ahandi iyi politike muyumva mute nk'abaturage urakoze cyane iyi politike kuyumva biterwa n'ababashije kuyisobanukirwa cyangwa n'abagize amahirwe yo guhura n'abayizi bakayibabwira ariko iyo urebye usanga igice kinini cy'abanyarwanda bamwe bo hasi bashobora kuba bataragize amahirwe yo kuyimenya no kuyisobanukirwa uko bikwiye wavuze uti twe nk'abagide ni ukuvuga ngo nk'abagide dufite abo duhura nabo abo tushobora kubasha kubasobanura no kubabwira bakabyumva ariko hari umubare munini w'abanyarwanda batayumvishije ari nayo mpamvu mugenzi wanjye yaravuze ko bagiye muri assessment bakoze basanze bashobora kwiha 60% ushobora no gusanga yaba na 50 cyangwa akaba 70 koko kuko iyo urebye ibibazo biri mu ngo ibyinshi usanga bishingiye ku kibazo cy'imyumvire mibi ku buringanire urareba ugasanga abantu uko babwumvishije atari ko gahunda cyangwa politiki ya leta yari imeze byatumye bamwe bumva bagiye gukandamizwa abandi bakumva barahawe uburenganzira budasanzwe habaho gusuzugurana cyangwa kutumvikana uko bikwiye ku buryo usanga ari ikibazo gikomeye ntekereza ko ubwo bari muri revizio nibajya gutangira gushyira mu bikorwa imbaraga nyinshi zizajye muri mobilisation no kwigisha kuko iyo urebye usanga hasi ntabwo abantu bigeze basobanukirwa uburinganire n'iki ese hararinganira nde nande bararinganira gute hari abantu bibwira ko umwe umugabo ari 50 umugore akaba 50 ibintu byose mukaba ari uko mubinganye hateka ugasasa ugakoropa nkoze ibyo uyu munsi niba natetseje no ugomba guteka uyu munsi niba nakoropyeje no ugomba gukoropa kandi nyamara ibyo biratandukana biranahabana n'umuco wacu n'ubusanzwe kuko nubwo uburinganire buriho ariko ntabwo buzakuraho umuco wacu dusanzwe turiho hari ibyo tugomba kumenya ko ari iby'abagore n'ibyo tugomba kumenya ko ari iby'abagabo igihe turi mu rugo kuko wenda nitujya hanze y'urugo dushobora kuzasanga koko hari uburyo bwo kuringanira tugomba kumenya nkaba mvuga nti uburinganire uburyo bwumvikanye harimo akantu kataryoshye neza katatumye biba parfait ngo igihe bajyaga gukora assignment wenda bazasange bigeze kuri 80% nuko bitumvikanye uko bikwiye Arakoze cyane Alice ati ntabwo byumvikanye uko bikwiye iyo urebye noneho aratubwiye ati wenda ababasha kugira aho bahurira bagasobanurirwa byimbitse bungu ku bundi bumenyi ariko hari hasi mu muryango kandi ari naho nyine bundi byakwiye kumvikana kugira ngo binagire umusaruro ati haracyarimo ikibazo ibyo mwarabibonye mukora ubwo bushakashatsi bwanyu ya murakoze cyane ntabwo navuga ko twakoze nkosoreho gato ntabwo twakoze assessment y'ubushakashatsi ubwo twakoze consultation no kuvuga ngo ni ukumva ibitekerezo by'abantu ariko tugamije kuvugurura
no kureba zo bikigaragara iyi policy nshasha cyangwa se vuguri kwire kuzitaho icyo nashaka kuvuga impamvu navuga ko bigoye ku kugaragaza aho ihame ry'uburinganire rihagaze n'urwego abantu baryumvaho harimo uburyo ubiru bwa mbere biragoye kugira ngo kwako uburinganire cyangwa se kwimakaza ihame ry'uburinganire ni ikintu kijyana no guhindura imyumvire ugahindura ku bintu warusanzwe bifata ukabihindura cyangwa se ugahinduka ku kumenya ro ko umuntu yahindutse bisaba harimo urugendo ni process ni urugendo bivuze iki rero ni naho mpamvu navugaga yuko iyo ugiye kureba mu myumvire haraho usanga umuntu yarabyumvise bikamunyura mu matwi akanabisoma akamenya icyo uburinganire ari cyo ariko kubera ko hari icyo bimusaba kwigomwa akagira resistance cyangwa se akanga guhinduka aho ngaho rero ntabwo uri umukira muri ya kategori y'abato yarumvise ariko habaho kwanga guhindura nicyo aravuze wenda madamu Alice yaragarutse ati hari ibintu tubona mu muco wacu yumva we ko bitari bikurebwe ariko ndagira mbabwira yuko mu byukuri hari niba urugo rw'abantu babiri nyuma bagira amahirwe bakabona n'abana ni byiza yuko bafatanye ya mirimo ibateza imbere nk'umuryango ntago ari byiza kubona umugore wawe cyangwa se umugabo wawe ari mavunika ngo ni ukubera umuco guteka ntawe nashaka kugaragaza ko hari imirimo umugabo ayikoze atagira icyaba niba biri mu nyungu z'iki z'umuryango urakoze cyane kandi ibyo uvuga nibyo ntabwo rwose wakora umurimo uwo ari wo wose mu rugo rwe mu gihe abona ari ngombwa akawukora kandi ugateza imbere umuryango we ari ikibazo ahubwo gena nagira ngo nigarukire kuri hamwe waruvuze uti guhindura imyumvire buriya kugira ngo umuntu ahindure imyumvire yari afite nuko hari indi myumvire mishya aba yabonye cyangwa se yahawe mu yandi magambo iyo numvise ikintu nkumva nicyo nkagiha agaciro gishobora guhindura ibyo natekerezaga ariko niba ikibazo kiri kukumva ubwabyo ntuzategereze guhindura imyumvire kuko niba abantu ko babyumva nk'ubu uyu munsi mukanya turaje twakire n'abantu badukurikiye mbe mbabwira mushobora no kwamwohereza ubutumwa bwanyu kuri WhatsApp ndaza kubusoma 0788333100 mwohereza ubutumwa ndaza no kubakira kuri iyo nimero 0788333100 cyangwa se no ku yindi nimero 9676070 rwose wegeranye igitekerezo cyawe cyandike neza nituguha umwanya urase ku ntego biragaragara ko cyangwa se biravugwa ko abantu imyumvire itari sawa ariko icyo kimyo kumva no gusobanukirwa reka tubivuga twabitinzeho umwanya munini ahubwo tugere kugufasha izindi nzego kwinjizira hamwe ryo mu byo bakora nuvuga ngo yaba mu matora nk'uko abivuze yaba mu nzego z'ibanze 30% rwose aho ntarwo turi buhatinda aha turahasimbuka kuko ubona 30% hari byagiye bikorwa ahubwo ndashaka kugaruka hano inyuma uruhare rw'abagabo n'abahungu mu gushyira mu bikorwa ryahame rishingiye kuri no politiki y'uburinganire mu Rwanda mwararubonye gira ngo mu byo twabonye niyo ugiye nk'umuntu ushinzwe uburinganire hari n'ibyo utirirwa ujya kubaza ahubwo ukakora ukareba gusa hari abagabo bamaze gusobanukirwa kuko hari programu zitandukanye tugira zo kwigisha abagabo kugira ngo barusheho kugira rwa ruhare mu iterambere ry'uburinganire ndetse banafashe no guhindura abandi bagabo n'abahungu hari ibiganiro byinshi bitandukanye twagiye dutanga ku buryo ubona hari abagabo bamaze guhinduka hari abagabo bamaze kugera ku ntambi ishimishije mu gufatanya n'abagore babo no muri ya mirimo twita ko ari y'abagore hari imirimo twita ko ngo ni y'abagore ni y'abagabo ubona bamaze gutera intambwe ishimishije nubwo bikigaragara yuko urwo rugero cyangwa se urwo rugendo rukirurero nibyo nakomeje mvuga yuko urugendo burarwo kwimakaza ihame ry'uburinganire ni intambwe ndende ku buryo kubona umusaruro ntabwo ari iby'umunsi umwe unagendeye ku guhindura imyumvire ukareba muri umwaka politiki ya 2010 yari igiriyeho ukageza uyu munsi hari intambwe tumaze kugeraho nubwo hakiri nanone urugendo rukwiriye gukomeza guterwa kugira ngo aba bagabo bakomeze gushyigikira bumve ko iyo tuvuze uburinganire harimo uburenganzira
bw'abagabo cyangwa abagore ariko harimo n'uburyo bw'iterambere ry'urugo bivuze iki bivuze yuko aho iyo umugabo n'umugore bafatanije bitandukanye kure naho umugore akora wenye cyangwa naho umugabo akora wenye ni ibintu byumvikana barafatanye kandi bakihuta no mu iterambere ry'urugo rwabo. Urakoze cyane. Arise, iyo urebye twanabikomojeho mbere uti kumenya no gusobanukirwa hajemo akabazo ariko uruhare rwa basaza bacu mu gushyigikira abashiki babo kugira ngo ryahame mbese uruhare rwabo kugira ngo ryahame rishyirwe mu bikorwa nk'uko byari biteguwe abantu ba ya myumvire n'uburenganzira byose bingana bishyirwe mu bikorwa noti uroko mbo biterwa n'aba basaza bacu baribo nimyo na revo bariho igipimo cy'ubumenye cyangwa se cy'ubwenge sinzi uko ndi bubivuge iyo ari nk'abantu bize harimo abusanga ko babyumva byihuse n'abashobora kugira resistance kubera kunangira iyo ari abantu batize bo bamaze kwishyiramo ko bakandamijwe bigoye ntekereza ko n'uburyo bwo kwigisha uburinganire byagiye biba iyo bafashe itsinda rimwe rikijya ritandukanye n'irindi nacyo kiri mu bituma habamo weakness nini ituma nonto bitumvikana kuruta kuba igihe habayeho kubasobanura cyangwa kubigisha bahuje abakobwa n'abahungu ndetse n'abagabo n'abagore kugira ngo nibura bose bumvire hamwe inyungu za bwa buringanire iyo bitabaye ibyo usanga bamwe bumva ko baremerewe nibyo bari gukorera abashiki babo ku buryo ikindi kintu yenda gisigaye gituma ubona ari nk'ibibazo n'uburyo igitsina gore turekarama ibyatubayeho abagabo bo babirekarama ugasanga ntibihawe agaciro bituma noneho bumva ko dusigaye tuba usanga hari nk'imvugo ivuga ngo barabaduteje ukumva abagabo baraka bishyizemo ko bakandamijwe bitewe n'uko urugero nk'iyo umugabo yahohotewe wabonye ko batinya kubivuga naho babivuze yaba ari ku kagari yaba ari hehe basa nkaho babamaganye ariko umugore yavuze ko yahohotewe birakirwa bigafatwa vuba ntekereza ko muri bwa buringanire n'ubwuzuzanye twavugaga bose bagombye kuba barengerwa nyirango n'itegeko niko ribivuga niba umugore yahohotewe akarenganurwa nk'umugore wahohotewe ariko niba hari n'umugabo wahohotewe nawe akarenganurwa nk'umugabo wahohotewe ariko usanga kenshi iyo umugabo atanze ikirego cyangwa se avuze ibyamubayeho bitumvikana ngo bihabwe agaciro ari naho usanga abasaza bacu cyangwa abagabo bacu bagaragaza yuko twahawe ijambo bo barasigara ahubwo aribo noneho basigaye bari mu ihohoterwa agahita yumvishije umugabo avuga ati njye nahunze urugo narahukanye kubera ko nkubitwa cyangwa nkorerwa ibi n'ibi nuko atanga ikirego cye ntiyumvikana none se ari nkiraho ukiraho ngaho umugabo yagiye kurega ko yahohotewe kagana inzego cyangwa akabigaragariza ababishinzwe ntabwo yakirwa aratereranwa ngira ngo niba atari kuri radio yanyu cyangwa ku zindi radio ayo makuru yagiye atambuka inshuro nyinshi ko bajya gutanga ikirego cy'uko bahohotewe ugasanga ntibakiriwe cyangwa ntibumve bagasa nk'abavugirijwe induru bagasubirayo bituma ahubwo bafata icyemezo cyo kugera gute cyo kwahukana bagahunga ingo ntabwo sinzi niba nagira icyo mvugaho buriya iyo tuvuze politiki ni nacyo nakomeje nsindagira cyamvuga iyo tuvuze politiki y'uburinganire twatangiye buriya definisiyo cyangwa tutangira icyo bivuze ntabwo ari uburenganzira bw'umugore gusa ntabwo ari uburenganzira bw'umugabo gusa ni uburenganzira bw'ibitsina byombi umuntu adakwiriye guhohoterwa cyangwa adakwiriye kuvutswa bwa burenganzira bwe kubera ko ari umugabo cyangwa ari umugore ibyo ni ibintu bibiri bikwiye kumvikana neza ari nayo mpamvu ku ruhande rumwe nta nyuranyeho gato na Arise cyangwa se n'uwabyarabayeho ubuyobozi bukaba bwa nko ku kagari cyangwa ku mudugudu bakamwamagana ni nk'uko n'ubundi ujya kubona ukabona byawe no ku mwana w'umukobwa ugasanga ngira ngo tujya dukora icyo bita kujya kure abari abana baratewe inda bakiri batoya ugasanga nta abo ku mudugudu rimwe na rimwe ntabwo ashaka kuvuga cyangwa se gufasha wa mwana kugira ngo nawe abashe kubona bwa burenganzira bwe abayobozi rero urumva nk'abo ngabo cyaba ari ikibazo niba umuntu akugana
agasubizwa kubera ko ari umugabo kandi uzi neza kwa wotewe ufite ibimenyetso icyo dushishikariza no kugira ngo uwo muntu niba avuye kuri uwo rwego ntirumurengere ajye ku rundi rwego hari n'ibindi bicantege bituma umuntu ashobora no guhoterwa ntabivuge wenda urwo ni rumwe n'urugero rumwe izo nimero tuzi ko zitanga ikiganiro gisoza icyo ni kimwe kuba umuntu yahoterwa akagana inzego zikamurenganura igihe bitabaye yaba yahohotewe ubwo kabiri ariko hari n'abahohoterwa ntibageye uzi impamvu mu kinyarwanda baravuga ngo iyo umuhungu cyangwa umugabo avuze ngo jyewe ngo umugore wenda ngo ya fashe ku ngufu siko bibaho imbogazi bona abana mwebwe mubakura ariko abantu bibibwa nkamwe ayo namagambo ndimo mvuga hano kuri mikoro umuntu nyumva ntajya wanda yahimbye namagambo abo mu muryango iwacu hari hasi muri community aho dutuye ugasanga umuntu afite n'isoni ryo kuvuga ko ibyo bintu bimubaho hano hari inkuru y'umugabo mukuru cyane yumvaga ijwi ryaje kugira nk'umusaza avuga ukuntu umugore yamuhozaga ku nkeke buri joro nimwe na rimwe atari no muri iyo rwose akavuga ati umugore ati hanyuma baza kuganirizwa nyuma aza gutobora aravugavugarira mu nteko y'abaturage araturika ararira umuntu w'umusaza bivuze ngo kubera iki ryapfunwe ryo gutinya kuvuga ngo se nimbi bivuga baravuga ngo iki ndikibwa baravuga ko imboga zabonye abana kwa kundi mu kinyarwanda babivuga baravuga ko ntishoboye baravuga ko ndi umugabo udakutuzuza inshingano z'urugo bintu nk'ibyo ni ibintu abantu bavuga mubihuza mute se nta rwego rwanze kumwakira ariko wakikumira ngo hatatazaba iciro ry'imigani ya urakoze cyane ngira ngo cyo ni ikibazo gikunda kubaho ariko nge ngifata mu buryo bubiri hari uko abantu baba wa muco komeje udufashe ku buryo niba uhuye n'ihohoterwa nta nubwo biba no kubagabo gusa urana abakobwa ngira ngo n'ubujye ukurikira ujya wumva nk'umuntu wahohotewe ugasanga ntashaka kuvuga umuntu niba ari wamuteye inda ntashaka kumuvuga tuzasebya gutanga amakuru cyane cyane ku bintu by'ihohoterwa usanga abantu bakifitemo kutabivuga ariko mu by'ukuri n'utabivuga ntabwo uri buze gukira cyagiye baca umugani nguhisha umuroza akakumara habana bivuze iki rero ni naho dushishikariza abantu yaba abagabo yaba abagore utinyuka uvuga ibyakubaye kuko nukomeza kutabivuga ni hahandi uzagira gutyo usange unariyahuye ariko kwiyahura kwawe ntabwo bikemuye ikibazo kandi warishobora kubivuga ugasanga ubuzima bwawe bugiye urakomeje haracyarimo ikibazo cy'umuco cyo kudashaka kubivuga gukomeza resistance byari nigeze kubivugaho kuvuga ubwo rero ibyo birashimangira ko yamyumvire gusobanukirwa no kubyumva no kubimenya hakirimo ikibazo haracyarimo ikibazo ntago nigeze no kubivugaho ari nayo mpamvu twavuze ngo reka dufate kongera none tuvugurure dushyire imbaraga muri iyi nshyashya turebe ko none iyo myumvire uburyo abantu bumva uburyo amakuru abantu abageraho arushaho kumvikana akaba nashaka kuvugaho gatoya ku cyo Alice yavuze ura amakimbirane yo mu ngo ibibazo biri mu muryango ntabwo twashyiramo bihwanye ko ari ihame ry'uburinganire ryayateye oya kubera ko ngira ngo twese turi abanyarwanda twese turakuze tugenda tureba uburyo ingo zo muri iyi minsi ziri kugenda zishingwa ubona zigenda zishingwa bisa naho biri mu manegeka abantu bahuye umunsi batekereje kubana n'ibiki icyo wenda twazagikorera ikiganiro cyihariye ariko nashaka kugaragaza neza yuko ntabwo ipfundo cyangwa se ipfundo ry'amakimbirane ntabwo riri mu kwihame ry'uburinganire nubwo bishobora kuba kimwe mu bibitera ryaba kimwe ariko ntabwo cyane hanyuma noneho rero tuve kuri ingingo ya gatatu tugere ku ngingo ya kane kugira ngo tuze no kugira umwanya wo kuganira ibyahindutse n'impamvu muri private sector ejo wundi nahoze nsoma mbona mu nzego zitandukanye z'abikorera ibintu by'ihamerye bya 30% ni igihuha kubera ko muri leta aho biba ari itegeko ntabwo ushobora gutora ntabwo ushobora gushyiraho inzego z'ubuyobozi mu kigo runaka ntabwo ushobora kuyobora hatarimo jenda 30% aho yaragiye rwose iricara ihabwa intebe ariko mu nzego z'abikorera umuntu yishingira aka bizinesi hariyo ukajya kumuzanira ibintu bya 30% ngo ushyiramo umugore ngo ushyiramo ibiki ntabwo babyumva kandi ntabwo ndimo mbabeshyira niba mbabeshyira banyomoza birahari n'abagore usanga bari muri izo nzego z'abikorera ejo bundi nigeze gukora ikiganiro ndabwira mukora iki kugira ngo muvugire bagenzi banyu iyo myanya y'ubuyobozi iyo kampani ya kanaka usanga harimo umugore ukomeye harimo umugabo ukomeye bazamurane bunganirane ati ni urugendo mwebwe mubibona mute mubona barabyumvise mu myaka 10 ishize ngira ngo ni urugendo nk'uko bivuze ariko ikintu cyagishimishije kirimo ngira ngo nigeze gukorana na private sector muri 2015 urebye muri
body yabo nta nta mugore warurimo ndavuga mu ura ibintu byose uzarebe bihera mu aho ibyemezo bifatirwa igihe umugore cyangwa umugabo ataraho atari represented cyangwa ataraho ibyo byemezo bifatirwa no kugira igihinduka ntabwo ari ikintu kigeza cyoroshye ariko uyu munsi ngira ngo hamaze guterwa intambwe navuga ko iri kugana mu nzira nziza kuko nka statistics cyangwa imibare mfite bafite uyu munsi ugiye kurankaho muri board cyangwa se na ita y'ubutegetsi ubona nibura wageze kuri 20 hanyuma muri executive ubwo nari ngikomeza nari ngikomeza urumva bavuye kuri zero bageze nibura kuri 20 nakubwiye ko iyo tuvuga ihame ry'uburinganire bijyanye no guhindura imyumvire bijyanye no kumva ko n'inkoresha ibitsina byombi harimo amahirwe nubwo ndi umuntu uri cash oriented cyangwa se igihe cyo ndeba ni amafaranga ariko ugomba no kurana n'abantu ukoresha buriya mu bantu ukoresha ugomba kugirana n'abantu batandukanye kuko kugira abantu batandukanye ni nakugirana na tara cyangwa se impano zitandukanye bitewe n'icyo umuntu agira ute ashoboye iyo ni ikintu kimwe cya kabiri private sector yakoze nuko kugeza uyu munsi hari icyo tugira twita general ministry ni ingamba zigamije kukugaragariza icyuho ufite ariko ntuheranwe n'icyo cyuho ahubwo ugahita ushyiraho n'ingamba zo gukemura cya cyuho iyo ngamba barayikoze bakoze ejo ni muri 2020 ubirahari ibagaragariza dore uko muhagaze muri private sector dore ibibazo mufite dore ibyuho mufite mu ngeri zitandukanye haba mu bijyanye n'ubuyobozi uburyo hari nka 2020 mu kwa kangahe ejo bundi mu mpera z'ukwa za 20 mu kwa 12 ubu ngo tumaze amezi ane tujye kwinjira mu kwezi kwa gatanu nashaka kukwereka ko rwa rugendo uvuga ko bisa naho ari ibihuha barimo uragenda bafata intambwe ikindi cya kabiri hari porogaramu tugira yavariwa cyangwa se yo kwisesengura wowe ubwawe ukareba zo ufite mu bijyanye n'abakozi ese tukiraho kuri zo programu nziza zose mufite turagenda tuzireba ariko se private sector ntacyo ariko se bababwiye impamvu mu myaka 10 aribwo barimo bigenzura mu myaka 10 irenga uyu ni wa 11 aribwo barimo babona icyuho mu myaka 10 politiki ishyizweho aribwo barimo bashaka kureba noneho ikibazo aho kiri bababwiye impamvu batinze bigafata imyaka 10 ngenewe n'ibyo nakubwiye bijyanye n'imyumvire buriya mu myumvire ushobora kumva utinze ushobora kumva vuba kubera iki muri leta ari itegeko nta nubwo buriya byo ni ihame nta nubwo ushobora kubirengaho bimeze nk'aho byabaye itegeko niba ugiye gutora mu nzego runaka umugore agomba kuba arimo niba ari mu bigo bya leta runaka abagore bagomba kuba bagaragara kandi bakagaragara mu nzego zose bivuze ngo byabaye nk'ihame ntakuka niyo umuntu abire n'ahantu hari hose tugate mwibuka 30% n'utabishaka bikora kubera ko bihari nyine agomba kubikora hariya kuki murindira ko imyumvire yabo izazahuka hari ikintu wahereho nyine ko hari abikorera ngira ngo yigeze kubivuga uti se ko umuntu ashinga ka business ikene kuki abantu bazamo kandi ari business yashinze ni birakeneye ko umuntu no muri leta uzi ibintu biri hano muri iki gihugu abantu bishingira business zabo ariko bakagendera ku mategeko umuntu ashinga ishuri minedike rebu heke bagashyiraho hari amabwiriza agomba gukurikiza atayubahiriza bakarifunga kandi ishuri ryigamo abana b'abanyarwanda nange ndafungura company sinubahiriza amabwiriza n'amahame ahari ngo ni ibyanjye kubera iki hamwe babyubahiriza kwa oda ahandi bakabyubahiriza kuko babyeka tubazarisa ani ngira ngo ni cya kindi tugarukaho cyuko hatigeze habaho gusobanura akamaro ibyiza donc uburinganire ntabwo bwasobanuriwe abantu ko bikwiye byabaye aho biba politike nziza ijya mu nyandiko ijya mu bitabo ijya aho ngaho iba muri za ministeri nyine nk'uko bivuga ariko ntiyamanuka ngo buri rwego ireba rubisobanukirwe ndatekereza ko no muri sekiteri privyo bajyayo bakabasobanurira iyi myaka 10 ntabwo ari gushira batarabihindura ariko ni ibintu byiza byanditse biri mu bitabo biryoshye biryoheye amatwi nk'ubu turi kubivuga hano ariko bitigeze bigira igihe cyo kwigishwa ubu yaba minisiteri ibishinzwe yari igeze ihamagara abantu muri sekiteri privi ikabakoresha inama 2-3 wenda ishobora kuba yaragize rimwe iri nko gutanga itangazo cyangwa se irimo iravuga ukuntu ibintu bigiye gukorwa bikaba birarangiye
niba yarabikoze hagombaga kuba harabaye suiving irebe ngo ese abantu mu sector privé ko twabakanguriye gushyiramo 30% ko twabakanguriye gushyiramo abagabo n'abagore ku kigero kingana gutya habe habayo suivi habayo evaluation yo kujya kureba ngo bya bintu byarakozwe niyo mpamvu turi kubaza ngo kuki bigiye gukorwa mu myaka 10 nkavuga nti reka nitumire mugenzi wanyu bamaze kuvugurura ariko ibyo bavuguruye ni badafata igihe ngo habeho suivi ngo habe ikurikirana bikorwa n'ubundi nabyo bizarangiza imyaka 10 nta kibaye. Arakoze cyane. Kubera ko rero tugiye kwakira abantu turagaruka ku kiciro cya kabiri cyo kumenya ngo ibiteganywa n'ibihe bimeze gute. Nawe yatubwiye ati hari ibyuho byagiye bigaragara niyo mpamvu habaye amavugurura turaje mu kanya tuyinjiremo. Ariko none mbere yuko tugera aho ngaho nagira ngo twakire abantu kuri telefone. Niba hari abantu bari kuri telefone bashaka kutubwira ibitekerezo binyuranye ku byo turimo tuganira umwanya no wanyu 0788 33 01 00 WhatsApp ndimo ndazibona no kuri Twitter naho zende wae mbona hari ibitekerezo turabisangira ariko tunita ba telefone. Ketire de allo. Allo. Urakoze. Ketire de allo. Allo. Oui. Cho. Karabaye. 0788 33 00 cyangwa se 96 70. Allo. Allo. Oui, mwiriweho. Niriwe neza. Yego, urinde uherereye hehe? Mbo, nitwa Shigaba Twari Jean Pierre ndi Nyamasheke. Yego. Mbo, njyewe icyo ngira ngo mvuge kuri ibyo. Ihame ry'uburinganire ni ryiza. Ariko banyiri ukubizanirwa niko tubyumva nabi. Kubera iki mubyumva nabi rero? Impamvu tubyumva nabi rero ndayikwereka. Byabanje kuba itegeko. Reka dufata urugero rwo guha umuntu intebe nyuma yaho aho yakayicayeho akayihagararaho. Kubera iki se? Kugeza iyi saha fata kuba umugore ushobora kumubwira mu rugo kandi ikintu kitari cy'amahane se akagukangisha ngo vuga ngo ushyire ribu. Kubera iki se ahita bigira intambara? Uba wamuganirije neza bagahita bigira urugamba? Yo. Hati yo. Kwa rapuye turahisha hagize nk'abamanuka bakajya ahantu hahuriye imbaga nyamwinshi wakumva amarira abagabo bafite mu gihugu ku buryo na n'iyi saha hari abacika igihugu kubera iki kintu mw'abanyamakuru mwe. None se kubera iki abagore bashobora kubaremerera cyangwa bakabahohotera mu buryo mwaho kuyamurire mupfe mushire nk'uko uvuga mutajya kubarega namwe ngo iyo ribu ntimuzayikorera? Impamvu nayikubwira iyi saha umugabo ahagurutse akajya hari akavuga ati njyewe ikibazo cyanjye ni iki n'iki buri wese akiyumvisha ko ari ikintu cyoroshye kubera we arabivuga yihagarayizeho atari kurira wenda adakambije impanga n'abagabo bene wabo bakanamuseka atari ko ibyo ngibyo ni ibintu byakubabaza uri umugabo nyamara muri wowe mu mutima wawe bikubabaje. Waduha nk'urugero rw'ikintu wabonye ukavuga uti kinaki wanakivuga baka ntibakiteho? Njye mfite ibintu byinshi ushobora kugusobanurira nuko twibwirire kimwe nari kuzandika amateka. Twibwirire kimwe cyonyine muri ibyo byinshi. Ubu njyewe aho ntuye buri wese anzi ku mazina atarayange ya papa na mama bampaye. Bakwita ngo iki rero? Bambimbye amazina umugore wanjye yampimbye bimwe bisebeje ku buryo na n'iyi saha niyo ngenda mu nzira ngenda nshunga. Ngaho duha urugero nyine nka yahe mazina? Ngo ni amazina nshobora kukubwira n'abari kumva keti radio bahantu nduriye wenda ngo reka mbyihorere kuko ni umutekano wanjye ariko ibyo ndabikubwiye ku buryo utaza ubaza ngo kwa wenda kwa runaka ni hehe ariko wabaza mu mazina umugore yambimbishije bagahita babikubwira. Kubera iki se umugore wawe yaguhimbye ayo mazina? Bwite gutya tubana mu rugo. Kubera iki yabikoze? Bitewe n'ibyo byose cyangwa nawe ntumworohera? Mbo wenda ku mpande zose kwiheza ntabwo ari byiza sibyo? Ariko mu rugo nimba ikiri ku rugo niba ngize ikibazo nkamuganiriza nawe nagira ikibazo nawe akanganiriza ariko akabaye kose nivuga ngo ushyire ribu igufunze. Twese tugeze mu cyikango nk'icyo
indwara dusigaye turwara n'izimitwe n'imitima n'ibintu n'ibyo ngibyo ibyo Mungu urakoze cyane murakoze namwe gusa mugira neza ku gucisha ibiganiro nk'ibyo nubwo twese tutadumva kimwe ariko ese uwo madame arimo arumva radio ra muri kumwe turi kumwe nubwo ari kuhagira abana ariko nawe ari kuyumva ubu se wamwegereje telefone tukamuvugisha nawe akamuvugane ee kanze mugure mwome pe ariko ntukupe umura nta kibazo arana gukubita nureba nabi urakoze uyu muntu utishira kuri radio bari wonyine yamuka aha ketire dalo alo uyu nguyu aragiye ariko mwabyumvise rwo n'urugero rw'umuntu umwe uri Nyamashe cyari duhamagaye hari umuntu wanyandikiye ati ane komera cyane ntabwo babyumvise niba baranabyumvise babyumvise nabi kubera ko ibyo nsigaye mbona nagahoma munwa abagore babahaye intebe aho kuyicaraho ariko ibi bintu murabikunda ye ngaho kuyicaraho bayihagararaho urabona umugabo ajya kwisoromera imboga umugore yicaye hariya ageretse kuguru kukundi nagahoma munwa ndadiye burera gusoroma imboga z'uri buryo bitwaye iki ahubwo tubwire niba hari ikindi niba wenda ugiye kuzisoroma nawe akitse indi mirimo arimo aruhuka nawe wazisoroma nkuko nawe yakora ibindi nawe uri mu ruhuka ahubwo tubwire niba hari ahandi ari ikibazo hanyuma uyu nawe ati ni Ismail Ndisave nkurikije uburinganire buriho ubu hagati y'umugabo n'umugore urimo kugenda bugera ahantu hashimishije rwose abantu bisave nuko nuko hanyuma undi ati Anne Marie nitwa Jean ndi Musanze ndakubwiza ukuri umugore hari igihe aguhohotera waga n'ubuyobozi ntubihe agaciro ugaseba pe ukicwa n'ikimwaro uburinganire bwashenye ingo nyinshi ngaho rero ati aha arakoze cyane uye wagaragaza ku buringanire bwashenye ingo nyinshi ketire dialo kabantu bari kudukinisha alo cyo reka tujye tubyihoreye wumvise umugabo cyangwa twitabuye umuntu twe kumuheza inyuma ni nawe nibinyerera turaba duhagaritse telefone ketire dialo alo wi mukomere cyane urinde uherereye he yego gicumbi uburinganire mwabwumvise neza se mwebwe njye mbona bimeze neza nta kibazo cyangwa bwaba ari ubwumvikane uburinganire ariko mwebwe nta kibazo mwabyumvise neza muruzuzanya murafashanya uburenganzira murabuhana ntawubangamira mugenzi we neza urakoze cyane abantu b'igicumbi muri abantu beza cyane uwo mugabo w'inyamashe cyane rwose ushatse wafata inemero yakagusangiza ubuhamya numva yaratubishije ahubwo ndi nka we nabivamo kuki badatandukana bazicana ariko sindusenye urakoze ketire dalo alo alo wi ako uwo mugabo ni uwa hehe eh wiriwe wiriwe neza urinde se uherereye banyita Nsengumva Eligiyosi nyiherereye i Musanze mu murenge wa Gacaca akagari ka Kabirizi umudugudu wa Mata umugabo baza ngo ni uwa hese ni uwuhe ni uwo twitabye cyangwa ni uwo turi kumwe hano uwo wa wundi uvuga ngo umugore akamuha telefone akanga kuyifata eh kuki uvuze ngo ni uwa hehe ubwo aba bana bato buriya arakuva muhaye telefone ngo ayifate byarangiza ntibigende nk'uko bigenda wumvise se ahubwo ukuntu bimeze ajye nabyumvise ese buri uwo mugabo uri abo bana batowe n'umugore wera ko njye wanjye twibaniye neza mwebwe iwanyu uburinganire bwashinze imizi nisaba nisaba kabisa cyangwa waramubwiye uti cahara humvira araceceka yihanganye nyine yemerera nk'uriya mugabo ubwo se wakareka ntiyumvise gahunda z'uwo nguwe nyine mwebwe se niki cyerekana ko uburinganire mwabwumvise umve njyewe njye ubizi urumva n'uwe wanjye nyine none se twadusangije ugiye kutubwira iki niba utaduhamagaye ngo tubwire uko mwe mwabigezeho ngo abandi babigirewe njyewe mvuga bite ukuntu zimeze ubundi hari gahunda z'uko ndababwira umugore ukavuga uti ejo mu gitondo ajya guhinga genda zinduka ajya gushaka amafaranga yuko ibintu bimeze nyine ibyo byonyine bikaba bigaragaza uburinganire yego nyine ikintu cyose utumvikanye n'umudamu ngo mubishyire mu buryo nyine birangire ese nk'abantu bo mu rugo
bishobora gukemuka nibwo bituwe ibintu bikemutse mwabyumvikanye nibwo bitubwi uburinganire ubundi ubwo se aho bitaragera nkure ya mugabo w'inyamasheke wamugiriye ihe nama yewe mugabo inama namugira nuko jya bikora nkuko abandi babikora nkuko abyumva nanjye arimo aranyumva kuri radio kabisa abikora gute nyine mubwire usi urumva zuko babigenza kandi byaranze ye nagende wakemura ikibazo cy'uko urabona nka buri uko afashira amubwira ati fata iyi telefone uvugane n'umunyamakuru ikigaragara urabona ukuntu bameranye ntago ari sawa kabisa urumve abigenza ate se kugira ngo bamerane neza kugira bamerane neza rero ukuntu bimeze nagende akemura ikibazo bafite ku buryo nyine nk'umugabo ashobora kugenda nyine akagira ibyo amubwira bikemura ikibazo cyo mu rugo kugira ngo urakoze ibanga ryawe wanze kuri tumenera ariko nyine ubwo niyirwarize urakoze niyirwarize nyine ati niyirwarize nyine getre dalo alimari karame wiriweho wiriwe n'indege yandi Nyagatare muntu w'inyamasheke rero hano Nyagatare kenshi na kenshi ukunze kubona ko ubona mu bantu b'abanyatubari bakunze kunywa inzoga abana mwarabamaze ariko ntacyo ngagiyibwirira ntacyo gusa ahubwo reka umuti njye wona umwe nk'uko uwo mutumi rwanyanya nibiva mu bitabo no muri minisiteri aho bigira imanuke dufite abatwara sibo dufite abamudugudu dufite abo tugari kandi nta mutirye ko covid yabijemo na mbere yaho ariko bafite ubuntu bagenda begera bakoresheje n'ubundi buryo ndetse ufite na ka kamikoro gaca mu mudugudu aha bakabwira abantu iby'ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye rega ntabwo ari ukuringanira ahubwo ni ukuzuzanya bakajya inama urugo rwa rugatera mwebwe wanyu mwabigezeho twebwe iwacu reka nivugire urugo rwanjye ntacyo mbaye na mama gato wanjye mama gape rwose umubwire ngo ubaho hanyuma rero ikindi nashaka kongera abantu bikumva ngo kuringanira bumve yuko bose babaye abagabo babiri mu rugo ahubwo nibumve umwe ni umutware undi ni umugore nyine ni mama w'abana n'ibindi tegeko ry'umuryango ntiriryemera mwese muri abantu bareshya mu rugo rwanyu twese reka tuba abantu muri ubwo buryo ariko noneho tunajya inama tureke kuvuga ngo uyu munsi mbaye uyu nguyu n'undi mbaye ndaguha urugero rwose umwe nabonye n'amata niyo nzu umugore wabwiye umugabo wiwe ati uyu munsi ntago ndi bujye mu ziko niba utagiye mu bireke twese abana n'abacu ni ubwuzuzanye dore muka runaka arambwe ngo nitugende angurire ubushera ndagiye kandi ndaje mu kanya nsanguhishije abyumvise ashoje barwanye ubusa kandi ndizera ko ari ubusa yakagombye kumenya inshingano wenda akamufasha umwe akaba atetse undi akajya kureba abana undi akamenya ngo bimeze gute bigatoza bakajya ese ubwo mugabo kuki yanze kajya kwinywera agashira kandi nawe ajya gusangira agacupa n'abandi bagabo urumva ari ibyo ko kandi urakoze arakoze cyane abantu bavuze ibintu byinshi ngira ngo mwabyumvise uyu ati mwiriwe amahoro ndi mu byangabo uburinganire babuvuga kubuvuga byumvikana neza cyane muri teori ariko kubishyira mu bikorwa biragorana kubera abagore niyo mpamvu kubera urukundo abagabo bakunda umuryango bahitamo guhunga ingo ubwo uba warukunze ukaruhunga siko bitoroshye bya bintu hanyuma undi nawe ati urabyiyumviye genda umusore ariko abagore abagabo baragowe rwose nta nubwo ngira ikindi ndenzaho muri rusange abantu baragaragaza ko harimo ikibazo nagira ngo mutubwire mujya kureba bya bitekerezo bizatuma muhindura cyangwa se mugira uko mubigenza mwaganiriye n'abantu ibi barabibabwira barabibereka ese mwaragenzuye muravuga muti ariko hano ni hehe byapfiriye kugira ngo abantu babitatwara intambike gutya kugera ubwo hari abatabyumva na mba hari ababyumva uko bitari hari n'ababyumva neza byapfiriye ya urakoze cyane ngira ngo nshimishwe cyane nuko ibyo tuba tuvuga ntabwo ari teori kuko ngira ngo muhamya butandukanye abantu bagaragaje kandi n'abaturage bari noneho hasi ntabwo bari muri ministeri ntibari mu bigo bya leta ahubwo ni umuturage ukubwira kandi ukumva koko icyo twita uburinganire arabwumva abaganira n'umugabo n'umugore aganira n'umugore we bakajya inama
icyateza imbere urugo rwabo ari nacyo dushishikariza abantu ko niba ari umugore wimutwara ntabwo ari inka niba ari n'umugabo ntabwo ari inka ahubwo muri abantu babiri bafatanyije umushinga wo gushinga urugo ni byiza yuko mwumvikana direction cyangwa se aho mushaka kwerekeza urugo rwanyu niyo mpamvu uriya muco wo kuganira hagati y'abashakanye n'abana ari ikintu cy'ingenzi cyane ku buryo n'ibyemezo mufashe hari umuntu nshimye cyane wabivuze neza yuko iyo mubaze kubyumvikana mukabishyira mu bikorwa birabafasha cyane ari nacyo kintu cy'ingenzi cyane ku bijyanye rero na n'abatarabyumva nagiye nkomeza kubigarukaho wenda ngarukya no kuri amugabo wa Nyamasheke ngira ngo nubwo ntaganiriye nawe neza ariko harimo ikibazo cyo kutaganira kuko nge ntabwo nshidika nkuri amudamu ntabwo biragoye kugira ngo uhite umpahereza umunyamakuru ngo avugana nawe biragoye guhita uhita umwakira n'umwuka utari mwiza n'ubusanzwe ashobora kuba umwuka atari mwiza ashobora no kuba ari no gukarabya wa mwana yavugaga icyo nacyo n'uwo muntu afite amazi ajya tuvugana nawe ntuzi ibyo muri buvugane akenshi guhita utakira biragora cyane icyo ni ikintu cy'ingenzi rero yuko abantu umenya umuntu ukamenya uko ateye mukaganira ari nayo mpamvu minisiteri imaze kubona yuko hari ikibazo cyane cyane gishingiye kuba abantu bagiye gushinga urugo batumva akenshi n'abantu batumva n'icyo bagiye gukora kugira ngo icyo nacyo ni ikintu gikomeye ugasanga uko kumugore aravuze ati njye nigiriye muri kabari umugabo nawe ati nge ugasanga ari umugabo n'abantu bashinzwe umuryango umutekereza ko biterwa n'iki nyine biterwa nicyo nayo ngezeho nicyo nayo ngezeho ahubwo arasa kuntega iminota tugiye n'imiki ikintu kibitera cyambere ni hagati y'umugabo n'umugore ntabwo barumva inshingano bahamagarirwa gukora mu rugo ari umugabo ntagaze inshingano ye ari umugore ntagaze inshingano ye nibyanatumye dukora imfashanyigisho ngira ngo yanamaze no kuba disseminated kuri website yakira hari twayikoranye n'abanyamadini n'inzego na Minaroc n'abandi batandukanye kugira ngo badufashe igere hara hasi abantu cyane cyane bagiye gushinga urugo bagiye gushingiranwa ndetse n'abarushinze basobanukirwe inshingano z'umugabo nizihe z'umugore nizihe wa muco wo kuganira wa muco wo kwita ku bana kuruhahira guhahira urugo rwabo n'ibindi ibyo bibafashe gutuma barushaho kunga ubumwe hari urakoze cyane hari ikintu Alice yavuze kare ati usanga imbaraga nyinshi zishyirwa mu kwandika amategeko meza amahame meza amabwiriza meza nyandiko nziza zubatse neza zigasohoka ariko gusobanura kugira no umuntu uhamagaye yabivuze ati dufite ba mutwara sibo dufite ba mudugudu dufite inzego zinyuranye hano hasi wacu aho dutuye abantu nibahugurwe kuri ibyo bintu babihabweho ubumenyi natwe bazi babitubwire tubimenye uyu munsi rero wahoze utwibwirira abantu mwaganire barimo nabo mu nzego z'ubuyobozi mu nzego z'ibanze barimo mu makoperative harimo n'abahagarariye abandi ugasanga hakirimo ikibazo ni muri iyi nshuro ni kimwe mwumva icyo kintu muzagikora hiki kugira ngo cye kuzongera kumera nk'uko ubushize byagenze kuko ubushize bwo rwose mwarakoze pe twarakoze niyo mpamvu tubona sinzi uko bivuze ariko ikigaragara cyo hakozwe byinshi ari nabyo twubakiraho ngira ngo niyo mpamvu ubona n'ubwo buhamya bw'abantu batandukanye murateganya cy'ubu igiteganywa rero muri iyi polisi nshyashya icya mbere harimo gushyira imbaraga mu kumvikanisha cyangwa se mu kuzamura ubumenyi imyumvire y'abanyarwanda muri rusange ariyo mpamvu nk'ubu turimo turakora imfashanyigisho ku ihame ry'uburinganire iri mu kinyarwanda twiteze kumanura tukayigeza ku mudugudu cyane cyane mu mugora w'imiryango ngira ngo murazi ko umugora w'imiryango ari umugora w'ababyeyi ubu uravugururwa uhinduka umugora w'imiryango aho twiteze ko abagabo n'abagore n'urubyiruko baza bakaganira ku bibazo bibugarije cyangwa se byugarije umuryango mu mudugudu wabo aho yafashe inyigisho turifuza kuwayihageza kugira ngo abantu umuntu wese ushobora gusoma ushobora no kuba gifite amahirwe yo kuba yasoma ashobora kuba yayisoma imfashanyigisho iri yumvikana ku buryo abantu bazagenda bayisoma ndetse bakanayisomerwa hari ku rwego rwo hasi rw'umudugudu icyo ni kimwe ariko mu bahugura abantu babishyire mu mutwe babikure mu nyandiko si ngombwa kaza kunyigisha afite igitabo ari kunsomera ahubwo abantu nibabifate
navuga ngo izo mbaraga mushyiramo kwandikana inziza zizaherekeza imyumvire yacu umunsi ku wundi n'igihe umuntu azaba yagiye ariko ikiri kwikubitiro cyane si uko nzasoma igitabo ari se ndabona arimo ansaba ijambo ihangane gato natiragiye nkuko bivuze hari ibintu by'ingenzi bishobora kwigishwa abantu cyangwa kubwirwa abantu ngira ngo muri Kiliziya Gatolika kiriya kintu mwasinyanye n'amadini ni mugishyira mu bikorwa muzaba mutsinze igitego ariko ikibazo nikiba icyo kugira ngo mukibike hariye ntacyo muzaba mukoze urabona nko muri Kiliziya Gatolika iyo bagiye gushyingira abantu babategura amezi atandatu bakabigisha umubano bakabaha inzira y'urugendo rw'ibyo bagiyemo twebwe rero abataragize amahirwe ngo bigire muri iyo Kiliziya Gatolika ntabwo babashije kubona izo nyigisho abigiye ku murenge mu by'ukuri nubona inyigisho executive atanga ku munsi w'ishyingirwa nta n'umugeni ubuzikurikiye ababara ngo dusohoke tujye muri reception ababara ikanzu y'ubukwe bw'ejo yabuze ababara ibintu byinshi ku buryo biriya bintu executive avugira hari biba impfabusa iyamba habagaho na gahunda yuko abazajya gushyingirwa mu murenge niba ariho muzabinyuza simbizi bakabaha igihe cy'amezi nk'abiri yo kuba bakwigishwa niyo bajya baza kabiri mu cyumweru cyangwa rimwe mu cyumweru ariko akagira igihe cyo kwiga umuntu akajya kubana n'undi yumva ngajo magiyemo yumva ibyo agiyemo wari urimo karani yabivuze ngo kuki umugabo atateka yateka ariko ntabwo nabimutegekera ntabwo mu nshingano zarimo kumutegeka ngo ateke ariko mu nshingano zarimo guhahira urugo atabibonye nkaba nabikora rero twumvikana yuko wa mugabo avuze ngo ajya gusoroma imboga ntabwo kuba bikora ari uko abitegetswe tugomba no kugira ngo ntabwo ngomba kugaruka ku kintu kitwa umuco nubwo turi mu buringane n'ubwuzuzanye wumvishe ko umugore yabwiye umugabo ati uyu munsi uratekera abana ngengiye kunywa ubushera iyo ni skandari rwose ntabwo byakabaye ubushera nimba unywe hakiri kare nze ntekera abana cyangwa se umugabo naramuka mbwiye ati uyu munsi kuko hariho abagabo b'abanyarwanda bamaze kumva simbe no kumva ngo n'uburinganire ibyo bitaranaza akavuga ati uyu munsi ndibwirirwe mu rugo n'ingiri ubatekere uwo munsi papa navuga ati uyu munsi ndirirwa mu rugo mbatekere wenda nge ndose ibyombo ndakora amasuku mu cyumba ndagira gute ariko ntabwo uyu munsi ndiwe mubwire ngo ariko rero papa kanaka uyu munsi ni wowe utahiwe guteka no ngo kuko ngo ari uburinganire akeneye ko imyumvire izamuka ku mpande zombi rero muri rusange mbere ko dusoza iki kiganiro ikintu kivuyemo nuko mu ntambwe zatewe no mu myaka yose ishize imyumvire y'abantu ntabwo yazamukiye rimwe n'ubundi abantu ntibazamukira rimwe yego ariko birakenewe cyane ko imyumvire ifashwa guhinduka umuntu asobanurirwe bihagije abona umwanya wo kugira ibyo ahindura ariko ntabwo uzakora igitabo ngo ukijyane mu murenge nka kwa kundi cya kindi cyo gushyingirwa kimeze ngo bisomere abantu ku munsi umwe ngo birangire ngo uvuge ngo bazabishyira mu ngiro mu yandi magambo izo mbaraga mushyiramo muri ibyo bintu byose mugene n'igihe kinini cyo kuzasobanurira abantu mbere y'uko iyi politiki itangira gushyirwa mu bikorwa abantu bakwiye kubanza gusobanurirwa kare nigeze kukubaza nti murateganya kwitangira gushyira mu bikorwa ryari umbwira ko wenda bitinze byaba mu kwa karindwi uyu munsi turi mu kwa kane abantu ntibazi ikirimo amezi kwa gatanu no kwa gatandatu ni mu bifata buri munsi musobanurira abantu mu buryo butandukanye mu bitangazamakuru kuri tele mu mudugudu korona wenda n'ibyemera ariko mu buryo bushoboka ubwo aribwo bwose mukagira ku bantu benshi mbere yuko bitangira gushyirwa mu bikorwa nimushaka muzabyimure mu byigize inyuma nimuza n'ishyirwa mu bikorwa abantu batarasobanurirwa bizaferinga cyangwa se bizamera nk'uko ubushize byagenze rero rivugurura ribe ribaye impfabusa kubera ko rero iminota nemerewe muri iki kiganiro irangiye ndaguha amasegonda 15 nagira ndagukupa nyirakoze cyane ngukosoreho gato wa implementation already n'umunsi ubwo yatangiye kuko mu byo bizakorwa bimwe bizakorwa harimo kongera ubumenyi ku ihame ry'uburinganire kandi ikiganiro ntekereza ko kidasize ubusa mu bijyanye no kumenya ibikubiye muri policy iki ni cya kabiri nashaka kugira ngo wenda nsorezeho ni uko abantu bakwiriye guhindura imyumvire yaba abagabo yaba abagore bakamenya yuko ko twari turi kera aho inshingano zose zari zihariwe umugabo tude ntago ariko bimeze umugore nawe aragenda agakora uyu munsi
akwirene kuba yahahira urugo umugabo naka icyo nsaba muri rusange niba mukurikirana mukareba ibijyanye n'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri ndetse n'ibindi mwabonye ko hari politike yemejwe nkivuguruye aho rero byagaragaraga ko politike y'uburinganire mu Rwanda yari isanzweho yari maze igihe kuva muri 2010 kugeza ejo bundi yaje kuvugururwa hanyuma muri uko kuvugururwa ruhongeye hagira ibinozwa hagira ibyongerwamo hagirwa ibikurwamo nyine uko niko kuvugura muri rusange ariko se yari isanzweho murayizi iyo bavuze uburinganire hiwanyu ubwuzuzanya hiwanyu mwumva iki bimeze bite bikorwa bite turaza kuba mu mwanya mu bitubwira ariko none icyo tugiye kureba tuti nubwiyo ngiye 2010 yavuguruwe ese uyu munsi isiziki niki yatuzaniye niki gishya twungutse kuberayo hanyuma so no munsi yo politike y'uburinganire muri uko kwivugurura kubera iki hajeho kwivugurura byari bigenwemo byari byacyuye igihe ese hari bitari byakunze avuga ati ibintu bishoboka reka tubihindura ko mu buryo bushoboka bimeze gute nibyo njye tujye kuganira mu kiganiro cyacu ako tukanareba ngo yewe cyangwa wowe n'undi dukurikiye arasabwa iki kugira ngo iyo politike ishyirwe mu bikorwa kandi bigende neza ese dukwiye kumenya iki no gusobanukirwa ibihe kugira ngo bidufashe kuyubahiriza uko bikwiye dukwiye gusobanuza ibiki kugira ngo tumenye ibyo dukwiye gukora uko bikwiye nibyo rero tugiye kwibanda muri iki kiganiro cyacu gende Anne Marie niwe mwiza abamba haye ikaze mwese aho muri kugira ngo mubane natwe kandi mudufashe kuganira no gusabana kuri insanganyamatsiko by'umwihariko rero tukaba turi kumwe n'abatumirwa muri studio bagiye kudufasha kunoza no kuryoherwa n'iyi insanganyamatsiko turi kumwe na Bwana Emmanuel Ntagozera akaba ari Ntagozera akaba ari umukozi wa Ministeri y'uburinganire n'iterambere ry'umuryango ushinzwe guteza imbere politiki y'uburinganire Emmanuel tuguhaye ikaze mu kiganiro cyacu murakoze cyane hanyuma kandi turi kumwe na Madame Alice n'umusesenguzi wacu tumaze kumumenyera Alice nawe tuguhaye ikaze muri iki kiganiro subwa mbere tugutumiye ariko kandi se n'ubwa nyuma murakoze cyane hanyuma twihuse nagira ngo dusabe bwana Emmanuel adufashe uyu munsi iyo bavuze ubundi mbere ko twinjira muri politike nuko imeze nuko yubatse iyo bavuze uburinganire abantu bakwiye kumva iki murakoze cyane ndagira mbanze bashimire ku uyu mwanya mwageneye ministere y'uburinganire n'iterambere ry'umuryango kugira ngo tubashe gusangira ibikubiye muri politiki y'uburinganire ivuguruye ntarajya mbere yo tuvuze uburinganire ni ijambo abantu bakwiriye kumva yuko ni amahirwe uburenganzira umugabo n'umugore bakwiriye kugira umuntu havutswe kubera ko ari umugabo cyangwa ari umugore ari umukobwa cyangwa umuhungu nanone bigakomeza bigaragaza neza yuko rero umugabo n'umugore yifitemo ubushobozi bra umugabo afite ubushobozi umugore afite ubushobozi niyo mpamvu rero tushyizeho ayo yagizeho amahirwe ajyaho uburenganzira bukajyaho buri wese ntavuzwa mu mahirwe yifitemo arushaho no gutanga umusaruro haba mu bagize umuryango ndetse no kugihugu muri rusange iyo muvuze ngo na amahirwe angana umuntu atebaza ngo ubwo se naye amahirwe mu muvuga hari amahirwe atandukanye muri ngeri zitandukanye ushobora kuvuga nko mu burezi ushobora kuvuga mu bukungu mu mibereho myiza mu miyoborere ntanze nk'urugero niba tushaka kuvuga wenda ngo mu miyoborere n'urugero ari umugore ari umugabo afite uburenganzira bwo gutora agatorwa afite uburenganzira afite n'ubushobozi bwo kujya mu nzego zifata ibyemezo bivuze rero yuko umugabo cyangwa umugore adakwiriye kuvutswa bwa burenganzira bwo kujya muri za nzego zifata ibyemezo igihe cyose abifitiye ubushobozi ikindi wenda nakongeraho natanga nk'urugero iyo tuvuze nk'uburenganzira ku butaka ni urugero rimwe na rimwe ngira ngo murabizi yuko mu gihe gishize kitari kinini cyane umugabo ntiyari umugore cyangwa umukobwa ntiyari afite uburenganzira bwo kuzungura imitungo y'ababyeyi be mu by'ukuri ibyo biraza no kumubuza kuba adafite bwa burenganzira ku mutungo biraza no kumubuza amahirwe yari ahari yo kuba yafata tuvuge nk'inguzanyo muri banki cyangwa n'ahandi kugira ngo abashe kwiteza imbere aha arakoze cyane ati ni amahirwe n'uburenganzira bungana kuri abo bombi buri wese mu bijyanye n'ubushobozi bwe ndetse n'ibyo yifuza cyane bijyanye n'amategeko n'ibindi nako n'imibereho ya buri munsi arakoze cyane Emmanuel hanyuma rero ipolitike y'ubushize yavugaga iki rero kuri ubwo burenganzira n'ayo mahirwe angana ndavuga iriya mbere yuko ivugururwa ubwo tugiye gusubiza amaso inyuma 2010 ya murakoze cyane ngira ngo abagize amahirwe yo kuyisoma
ko twanarayikoze mu Kinyarwanda ku buryo abantu benshi bageze amahirwe yo kuyi kwisoma mu rurimi ruboroheye. Dukora Ikinyarwanda, dukora no mu Cyongereza. Ngira ngo yatangiye 2010 nk'uko twabigarutseho. Yari kuyemo ibintu navuga bitatu cyangwa bine by'ingenzi, aho ari ukukora ku buryo abantu barushaho kumenya gusobanukirwa ihame ry'uburinganire. Iyo yari inkingi ya mbere ijyanye n'uko abantu bagira ubumenyi ku ihame ry'uburinganire hagati y'abagize umuryango. Cya kabiri yari ugufasha inzego kwinjiza ihame ry'uburinganire mu bikorwa basanzwe bakora, ari mu bikorwa byabo bya buri munsi, action plan cyangwa se bya buri mwaka basanzwe bakora. Ikindi cya gatatu, harimo uruhare rw'abagabo n'abahungu mu gushyigikira ihame ry'uburinganire n'iterambere ry'umugore muri rusange. Icya nyuma cyari uruhare rw'inzego zitandukanye, aha harimo na private sector cyangwa se abikorera. Uvuze ibintu bine, ni na byiza ko tugiye kugenda tugaruka kuri kimwe ku kindi. Iyo murebye mubona abantu bararimenye baranarisobanukirwa, ngira ngo ni nayo mpamvu twakoze ivugurura, wenda ndahita njya no ku mpamvu nyirizina kugira ngo bishobore kumvikana. Ivugurura turaba turiretse, turayiza aho nyuma, tube twigumiye inyuma hari mbere y'uko tuvugurura, abantu bararimenye. Murakoze cyane. Ntabwo navuga ko abantu batarimenye. Bararimenye ukurikije nabashyiraho nk'ibipimo bitandukanye bigaragaza ko abantu hari urugero runaka bamaze kurimenyamo. Kuko bivuze kurimenya, turaza ku rwego rw'abayobozi, abakora n'abayoborwa, abaturage baribo bashinzwe n'ubundi kubishyira mu bikorwa. Hari urugero, hari intambwe ishimishije twavuga yagezweho, ari nayo mpamvu ni politiki yavuguruwe igiye kubakiraho kugira ngo rushobore kumakaza no guteza imbere ihame ry'uburinganire. Aha, urakoze cyane. Kuri wowe rero, cyakuri mwebwe nka minisiteri bishinzwe ndetse na politiki y'igihugu, ni na politiki y'igihugu muri rusange, kuba ingingo ya mbere yagezweho yariri muri iriya politiki ya mbere yavuguruwe, wenda n'uyu munsi ushobora kuba harimo izagarutse, ariko kumenya ndetse no gusobanukirwa ihame ry'uburinganire, kuri wowe uti hari ibintu byinshi byakozwe kandi rwose byagezweho, niko twavuga? Na sinzi niba mwumvise navugaho ko hari ibyagezweho ariko tutavuga ko twarigeze 100%. Nicyo nashaka kuvuga ku bijyanye no kurimenya gusa, abantu barabimenye, hari ukurishyira mu bikorwa. Oya, tube turetse gushyira mu bikorwa, kuko ingingo ivuga kumenya no gusobanukirwa ihame ry'uburinganire, bivuze ngo abantu bararimenye bararisobanukirwa. Biragoye gushyira ku rugero rw'100%, ariko navuga ko urebye ibipimo cyangwa se bimwe na bimwe nk'iyo ukoze na observation ukareba ubona hari cyangwa se ukaganira na bamwe mu baturage, hari abaryumvise, hari aho ujya rwasanga ntibararyumva neza. Izo kategori zose kugeza uyu munsi zirahari. Mugiye kwiha amanota kuri iyi ngingo, mwakwiha angahe ku 100% cyangwa ku 10%? Biragoye kugena. Kubera ko buriya iyo urimo gusobanura ikintu ukora n'ubushakashatsi, ariko bya bintu abantu barabyumvise, ese barabisobanukiwe, wenda kubyumva neza kirabikinda, ariko nibura barabyumvise baranabisobanukirwa, babyumva uko biri, babisobanukirwa uko biri, niba ari yego se turagendera ku kireka tubabaze, mugakora research mugashaka imibare, mukaba mu bantu 50 babajijwe, wenda babiri barabizi abandi ntibabizi, cyangwa 100% barabizi, gutyo mwarabikoze ibyo bintu. Ngira ngo tujya gukora iyi tujya kurivising cyangwa kuvugurura dufite iyo ya 2010 tugerageza kuyivugurura, hakozwe ubu kuganira n'abaturage, icyo twakwita consultation, ukagenda ukababaza, hari aho wagira ugasanga kuko twafashe nk'uturere, ndibuka twafashe uturere 10, tubiri muri buri ntara, tukagenda tujya mu bantu batandukanye mu byiciro bitandukanye, abagize inama y'igihugu y'abagore, abagize amakoperative, abayobozi bahara ku rwego rwo hasi, ba meya, ba vice meya, tukagenda tubabaza. Hari bamwe ugasanga arimo aravuga ko hari ntago maze guterwa, cyane cyane nko mu
Emmanuel ibyo byose mwarabikoze mwaganiriye nabo bantu bingere zose it's fine ariko mwavanye iki mu byo mwaganiriye amanota mwakwihanangaye mukurikije ibyo mwumvise babasubije ngira ngo twafata nibura nka 60% kwa kwari intambwe n'ubundi gisigaye kugira ngo ubashe guterwa urakoze 60% iyo ukoze ikizamini muri leta ukabona 60% uba watsinzwe bivuze ngo ubwo mwarafeyirinze ariko ntabwo mbyemeje gye ni imyumvire yange reka twumve ahubwo turaza no guha abantu abadukurikiye batubwire kuko igihe gukora ikizamini muri leta ukabona 60% uba wavuyemo tu kuko bahera kuri 70 kuzamura ntabwo ariko mwebwe mwari mu kizamini abantu babyumve neza no rugero ntanze ariko ntibibihame bo bakoze ubushakashatsi kandi atubwiye amakuru ayimpamo ariko mwumvaga ko nagenekereza ni nka ntabwo bivuze ko ariyo bihaye kugira ngo mutaza kumwumva neza mu mibare mukavuga muti yarafeyirinze tubigorore kuko turimo turaganira ntabwo turimo dukora ibizamini hanyuma noneho tugere kuri Alice numwe mu basesenguzi dukunda gutumira cyane cyane ku bintu by'umuryango ku bintu nibi by'uburinganire arabyumva ariko noneho by'umwihariko ni numuntu uba mu bantu bari hejuru mu bagide bari abagide na abantu bakomeye barimo urubyiruko abakuze umubare munini cyane wababandi bashakirwaga ubure nganzira muri politike y'uburinganire mu yandi magambo rero ari abo muganira yaba ukora yaba abo muhura yaba hutuye yaba muri abo bagide n'ahandi iyi politike muyumva mute nk'abaturage urakoze cyane iyi politike kuyumva biterwa n'ababashije kuyisobanukirwa cyangwa n'abagize amahirwe yo guhura n'abayizi bakayibabwira ariko iyo urebye usanga igice kinini cy'abanyarwanda bamwe bo hasi bashobora kuba bataragize amahirwe yo kuyimenya no kuyisobanukirwa uko bikwiye wavuze uti twe nk'abagide ni ukuvuga ngo nk'abagide dufite abo duhura nabo abo tushobora kubasha kubasobanura no kubabwira bakabyumva ariko hari umubare munini w'abanyarwanda batayumvishije ari nayo mpamvu mugenzi wanjye yaravuze ko bagiye muri assessment bakoze basanze bashobora kwiha 60% ushobora no gusanga yaba na 50 cyangwa akaba 70 koko kuko iyo urebye ibibazo biri mu ngo ibyinshi usanga bishingiye ku kibazo cy'imyumvire mibi ku buringanire urareba ugasanga abantu uko babwumvishije atari ko gahunda cyangwa politiki ya leta yari imeze byatumye bamwe bumva bagiye gukandamizwa abandi bakumva barahawe uburenganzira budasanzwe habaho gusuzugurana cyangwa kutumvikana uko bikwiye ku buryo usanga ari ikibazo gikomeye ntekereza ko ubwo bari muri revision nibajya gutangira gushyira mu bikorwa imbaraga nyinshi zizajye muri mobilisation no kwigisha kuko iyo urebye usanga hasi ntabwo abantu bigeze basobanukirwa uburinganire n'iki ese hararinganira nde nande bararinganira gute hari abantu bibwira kumwe umugabo ari 50 umugore akaba 50 ibintu byose mukaba ari uko mubinganye hateka ugasasa ugakoropa nkoze ibyo uyu munsi niba natetseje no ugomba guteka uyu munsi niba nakoropyeje no ugomba gukoropa kandi nyamara ibyo biratandukana biranahabana n'umuco wacu n'ubusanzwe kuko nubwo uburinganire buriho ariko ntabwo buzakuraho umuco wacu dusanzwe turiho hari ibyo tugomba kumenya ko ari iby'abagore n'ibyo tugomba kumenya ko ari iby'abagabo igihe turi mu rugo kuko wenda nitujya hanze y'urugo dushobora kuzasanga koko hari uburyo bwo kuringanira tugomba kumenya nkaba mvuga nti uburinganire uburyo bwumvikanye harimo akantu kataryoshye neza katatumye biba parfait ngo igihe bajyaga gukora assignment wenda bazasange bigeze kuri 80% nuko bitumvikanye uko bikwiye Arakoze cyane Alice ati ntabwo byumvikanye uko bikwiye iyo urebye noneho aratubwiye ati wenda ababasha kugira aho bahurira bagasobanurirwa byimbitse bungu ku bundi bumenyi ariko hari hasi mu muryango kandi ari naho nyine bundi byakwiye kumvikana kugira ngo binagire umusaruro ati haracyarimo ikibazo ibyo mwarabibonye mukora ubwo bushakashatsi bwanyu ya murakoze cyane ntabwo navuga ko twakoze nkosoreho gato ntabwo twakoze assessment y'ubushakashatsi ubwo twakoze consultation no kuvuga ngo ni ukumva ibitekerezo by'abantu ariko tugamije kuvugurura
no kureba zo bikigaragara iyi police nshasha cyangwa se vuguri kwire kuzitaho icyo nashaka kuvuga impamvu navuga ko bigoye ku kugaragaza aho ihame ry'uburinganire rihagaze n'urwego abantu baryumvaho harimo uburyo ubira ubwa mbere biragoye kugira ngo kwako uburinganire cyangwa se kwimakaza ihame ry'uburinganire ni ikintu kijyana no guhindura imyumvire ugahindura ku bintu warusanzwe bifata ukabihindura cyangwa se ugahinduka ku kumenya ro ko umuntu yahindutse bisaba harimo urugendo ni process ni urugendo bivuze iki rero ni no mpamvu navugaga yuko iyo ugiye kureba mu myumvire hari aho usanga umuntu yarabyumvise bikamunyura mu matwi akanabisoma akamenya icyo uburinganire ari cyo ariko kubera ko hari icyo bimusaba kwigomwa akagira resistance cyangwa se akanga guhinduka aho ngaho rero ntabwo uri umukira muri ya kategori y'abato bayarumvise ariko habaho kwanga guhindura nicyo aravuze wenda madamu Alice yaragarutse ati hari ibintu tubona mu muco wacu yumva we ko bitari bikureguye ariko ndagira mbabwira yuko mu byukuri hari niba urugo ari urw'abantu babiri nyuma bagira amahirwe bakabona n'abana ni byiza yuko bafatanye ya mirimo ibateza imbere nk'umuryango ntago ari byiza kubona umugore wawe cyangwa se umugabo wawe ari mavunika ngo ni ukubera umuco guteka ntawe nashaka kugaragaza ko hari imirimo umugabo ayikoze atagira icyaba niba biri mu nyungu z'iki z'umuryango urakoze cyane kandi ibyo uvuga nibyo ntabwo rwose wakora umurimo uwo ari wose mu rugo rwe mu gihe abona ari ngombwa akawukora kandi ugateza imbere umuryango we ari ikibazo ahubwo jye nagira ngo nigarukire kuri hamwe wari uvuze uti guhindura imyumvire uriya kugira ngo umuntu ahindure imyumvire yari afite ni uko hari indi myumvire mishya aba yabonye cyangwa se yahawe mu yandi magambo iyo numvise ikintu nkumva nicyo nkagiha agaciro gishobora guhindura ibyo natekerezaga ariko niba ikibazo kiri kukumva ubwabyo ntuzategereze guhindura imyumvire kuko niba abantu uko babyumva nk'ubu uyu munsi mu kanya turaje twakire n'abantu badukurikiye mbe mbabwira mushobora no kuba mwohereza ubutumwa bwanyu kuri WhatsApp ndaza kubusoma 0788333100 mwohereza ubutumwa ndaza no kubakira kuri iyo nimero 0788333100 cyangwa se no ku yindi nimero 96670 rwose wegeranye igitekerezo cyawe cyandike neza ntituguhe umwanya urase ku ntego biragaragara ko cyangwa se biravugwa ko abantu imyumvire itari sawa ariko icyo kimyo kumva no gusobanukirwa reka tubivaho twabitinzeho umwanya munini ahubwo tugere kugufasha izindi nzego kwinjiza iri hamwe ryo mu byo bakora nuvuga ngo yaba mu matora nk'uko abivuze yaba mu nzego z'ibanze 30% rwose aho ntarwo turi buhatinda turahasimbuka kuko ubona 30% hari ibyagiye bikorwa ahubwo ndashaka kugaruka hano inyuma uruhare rw'abagabo n'abahungu mu gushyira mu bikorwa ryahame rishingiye kuri no politiki y'uburinganire mu Rwanda mwararubonye gira ngo mu byo twabonye niyo ugiye nk'umuntu ushinzwe uburinganire hari n'ibyo utirirwa ujya kubaza ahubwo ukakora ukareba gusa hari abagabo bamaze gusobanukirwa kuko hari programu zitandukanye tugira zo kwigisha abagabo kugira ngo barusheho kugira rwa ruhare mu iterambere ry'uburinganire ndetse banafashe no guhindura abandi bagabo n'abahungu hari ibiganiro byinshi bitandukanye twagiye dutanga ku buryo ubona hari abagabo bamaze guhinduka hari abagabo bamaze kugera ku ntambi ishimishije mu gufatanya n'abagore babo no muri ya mirimo twita ko ari y'abagore hari imirimo twita ko ngo ni y'abagore ni y'abagabo ubona bamaze gutera intambwe ishimishije nubwo bikigaragara yuko urwo rugero cyangwa se urwo rugendo rukiri rero nibyo nakomeje mvuga yuko urugendo urarwo kwimakaza ihame ry'uburinganire ni intambwe ndende ku buryo kubona umusaruro ntabwo ari iby'umunsi umwe unagendeye ku guhindura imyumvire ukareba muri uyu mwaka politiki ya 2010 yari igiriyeho ukageza uyu munsi hari intambwe tumaze kugeraho nubwo hakina none urugendo rukwiriye gukomeza guterwa kugira ngo aba bagabo bakomeze gushyigikira bumve ko iyo tuvuze uburinganire harimo uburenganzira
bw'abagabo cyangwa abagore ariko harimo n'uburyo bw'iterambere ry'urugo bivuze iki bivuze yuko aho iyo umugabo n'umugore bafatanije bitandukanye kure naho umugore akora wenyine cyangwa naho umugabo akora wenyine ni ibintu byumvikana barafatanye kandi bakihuta no mu iterambere ry'urugo rwabo. Arakoze cyane. Ari se iyo urebye twanabikomojeho mbere uti kumenya no gusobanukirwa hajemo akabazo ariko uruhare rwa basaza bacu mu gushyigikira abashiki babo kugira ngo ryahame mbese uruhare rwabo kugira ngo ryahame rishyirwe mu bikorwa nk'uko byari biteguwe abantu ba ya myumvire n'uburenganzira byose bingana bishyirwe mu bikorwa ubibona uti uko mbo biterwa n'aba basaza bacu baribo n'imyo na revo bariho igipimo cy'ubumenyi cyangwa se cy'ubwenge sinzi uko ndi bubivuge iyo ari nk'abantu bize harimo abo usanga ko babyumva byihuse n'abashobora kugira resistance kubera kunangira iyo ari abantu batize bo bamaze kwishyiramo ko bakandamijwe bigoye ntekereza ko n'uburyo bwo kwigisha uburinganire byagiye biba iyo bafashe itsinda rimwe rikijya ritandukanye n'irindi nacyo kiri mu bituma habamo weakness nini ituma noneho bitumvikana kuruta kuba igihe habayeho kubasobanura cyangwa kubigisha bahuje abakobwa n'abahungu ndetse n'abagabo n'abagore kugira ngo nibura bose bumvire hamwe inyungu za bwa buringanire iyo bitabaye ibyo usanga bamwe bumva ko baremerewe n'ibyo bari gukorera abashiki babo ku buryo ikindi kintu yenda gisigaye gituma ubona ari nk'ibibazo n'uburyo igitsina gore turekarama ibyatubayeho abagabo bo babirekarama ugasanga ntibihawe agaciro bituma noneho bumva ko dusigaye tuba usanga hari nk'imvugo ivuga ngo barabaduteje ukumva abagabo baraka bishyizemo ko bakandamijwe bitewe n'uko urugero nk'iyo umugabo yahohotewe wabonye ko batinya kubivuga naho babivuze yaba ari ku kagari yaba ari hehe basa nkaho babamaganye ariko umugore yavuze ko yahohotewe birakirwa bigafatwa vuba ntekereza ko muri bwa buringanire n'ubwuzuzanye twavugaga bose bagombye kuba barengerwa nyirango n'itegeko niko ribivuga niba umugore yahohotewe akarenganurwa nk'umugore wahohotewe ariko niba hari n'umugabo wahohotewe nawe akarenganurwa nk'umugabo wahohotewe ariko usanga kenshi iyo umugabo atanze ikirego cyangwa se avuze ibyamubayeho bitumvikana ngo bihabwe agaciro ari naho usanga abasaza bacu cyangwa abagabo bacu bagaragaza yuko twahawe ijambo bo barasigara ahubwo aribo noneho basigaye bari mu ihohoterwa agahita yumvishije umugabo avuga ati njye nahunze urugo narahukanye kubera ko nkubitwa cyangwa nkorerwa ibi n'ibi nuko atanga ikirego cye ntiyumvikana none se ari ukiraho ngaho umugabo yagiye kurega ko yahohotewe kagana inzego cyangwa akabigaragariza ababishinzwe ntabwo yakirwa aratereranwa ngira ngo niba atari kuri radio yanyu cyangwa ku zindi radio ayo makuru yagiye atambuka inshuro nyinshi ko bajya gutanga ikirego cy'uko bahohotewe ugasanga ntibakiriwe cyangwa ntibumve bagasa nk'abavugirijwe induru bagasubirayo bituma ahubwo bafata icyemezo cyo kugera gute cyo kwahukana bagahunga ingo icyo mvugaho buriya iyo tuvuze politiki ni nacyo nakomeje nsindagira cyamvuga iyo tuvuze politiki y'uburinganire twatangiye buriya definisiyo cyangwa tutangira icyo bivuze ntabwo ari uburenganzira bw'umugore gusa ntabwo ari uburenganzira bw'umugabo gusa ni uburenganzira bw'ibitsina byombi umuntu adakwiriye guhohoterwa cyangwa adakwiriye kuvutswa bwa burenganzira bwe kubera ko ari umugabo cyangwa ari umugore ibyo ni ibintu bibiri bikwiye kumvikana neza ari nayo mpamvu ku ruhande rumwe nta nyuranyeho gato na Alice cyangwa se n'uwa byarabayeho ubuyobozi bukaba bwa nko ku kagari cyangwa ku mudugudu bakamwamagana ni nk'uko n'ubundi ujya kubona ukabona byawe no ku mwana w'umukobwa ugasanga nyirango tujya dukora icyo bita kujya kure bari abana baba baratewe inda bakiri batoya ugasanga nta abo ku mudugudu rimwe na rimwe ntabwo ashaka kuvuga cyangwa se gufasha wa mwana kugira ngo nawe abashe kubona bwa burenganzira bwe abayobozi rero urumva nk'abo ngabo cyaba ari ikibazo niba umuntu akugana
agasubizwa kubera ko ari umugabo kandi uzi neza kwa hotewe ufite ibimenyetso icyo dushishikariza no kugira ngo uwo muntu nibavuye kuri urwo rwego rukamuri ntirumurengere ajye kurundi rwego hari n'ibindi bicantege bituma umuntu ashobora no guhoterwa ntabivuge wenda urwo ni rumwe n'urugero rumwe izo nimero tuzi ko zitanga ikiganiro gisoza icyo ni kimwe kuba umuntu yahoterwa akagana inzego zikamurenganura giye bitabaye yaba yahohotewe ubwo kabiri ariko hari n'abazi n'abahohoterwa ntibageye uzi impamvu mu kinyarwanda baravuga ngo iyo umuhungu cyangwa umugabo avuze ngo giyewe ngo umugore wenda ngo ya yamfashe ku ngufu siko bibaho imbogazi bona abana mwebwe mubakura ariko abantu bibibwa nkamwe ayo namagambo ndimo mvuga hano kuri mikuru umuntu nyumva ntajya wanda yahimbye namagambo abo mu muryango iwacu hari hasi muri community aho dutuye ugasanga umuntu afite n'isoni ryo kuvuga ko ibyo bintu bimubaho hano hari inkuru y'umugabo mukuru cyane yumvaga ijwi ryaje kugira nk'umusaza avuga ukuntu umugore yamuhozaga ku nkeke buri joro nimwe na rimwe atari no muri iyo rwose akavuga ati umugore ati hanyuma baza kuganirizwa nyuma aza gutobora aravugavugarira mu nteko y'abaturage araturikararira umuntu w'umusaza bivuze ngo kubera iki ryapfunwe ryo gutinya kuvuga ngo se nimbi bivuga baravuga ngo iki ndikibwa baravuga ko imboga zabonye abana kwa kundi mu kinyarwanda babivuga baravuga ko ntishoboye baravuga ko ndi umugabo udakutuzuza inshingano z'urugo bintu nk'ibyo ni ibintu abantu bavuga mubihuza mutese nta rwego rwanze kumwakira ariko hakikumira ngo hatatazabiciro ry'imigani ya urakoze cyane ngira ngo icyo ni ikibazo gikunda kubaho ariko nge ngifata mu buryo bubiri hari uko abantu baba wa muco komeje udufashe ku buryo niba uhuye n'ihohoterwa nta nubwo biba no kubagabo gusa urana abakobwa ngira ngo n'uburyo ukurikira ujya wumva nk'umuntu wahohotewe ugasanga ntashaka kuvuga umuntu niba ari wamuteye inda ntashaka kumuvuga tuzasebya gutanga amakuru cyane cyane ku bintu by'ihohoterwa usanga abantu bakifitemo kutabivuga ariko mu by'ukuri n'utabivuga ntabwo uri buze gukira cyaje bacumuga n'inguhisha umuroza akakumara habana bivuze iki rero ni naho dushishikariza abantu yaba abagabo yaba abagore utinyuka tinyuka uvuge ibyakubaye kuko nukomeza kutabivuga ni hahandi uzagira gutyo usange unariyahuye ariko kwiyahura kwawe ntago bikemuye ikibazo kandi warishobora kubivuga ugasanga ubuzima bwawe bugiye urakomeje haracyarimo ikibazo cy'umuco cyo kudashaka kubivuga gukomeza resistance byari nigeze kubivugaho kuvuga ngo ubwo rero birashimangira ko yamyumvire gusobanukirwa no kubyumva no kubimenya hakirimo ikibazo haracyarimo ikibazo ntago nigeze no kubivugaho ari nayo mpamvu twavuze ngo reka dufate kongera none tuvugurure dushyira imbaraga muri iyi nshyashya turebe ko iyo myumvire uburyo abantu bumva uburyo amakuru abantu abageraho arushaho kumvikana akaba nashaka kuvugaho gatoya ku cyo Alice yavuze ura amakimbirane yo mu ngo ibibazo biri mu muryango ntabwo twashyiramo bihwanye ko ari ihame ry'uburinganire ryayateye oya kubera ko ngira ngo mwese twese turi abanyarwanda twese turakuze turugenda tureba uburyo ingo zo muri iyi minsi ziri kugenda zishingwa ubona zigenda zishingwa bisa naho biri mu manegeka abantu bahuye umunsi batekereje kubana n'ibiki icyo wenda twazagikorera ikiganiro cyihariye ariko nashaka kugaragaza neza yuko ntabwo ipfundo cyangwa se ipfundo ry'amakimbirane ntabwo riri mu kwihame ry'uburinganire nubwo bishobora kuba kimwe mu bibitera ryaba kimwe ariko ntabwo ashyira mu bihano hanyuma noneho rero tuve kuri ingingo ya gatatu tugere ku ngingo ya kane kugira ngo tuze no kugira umwanya wo kuganira ibyahindutse n'impamvu muri private sector ejo bundi nahoze nsoma mbona mu nzego zitandukanye z'abikorera ibintu by'amerika bya 30% ni igihuha kubera ko muri leta aho biba ari itegeko ntabwo ushobora gutora ntabwo ushobora gushyiraho inzego z'ubuyobozi mu kigo runaka ntabwo ushobora kuyobora hatarimo gender 30% aho yaragiye rwose iricara ihabwa intebe ariko mu nzego z'abikorera umuntu yishingira aka business hari ukajya kumuzana ibintu bya 30% ngo ushyiramo umugore ngo ushyiramo ibiki ntabwo babyumva kandi ntabwo ndimo mbabeshyira niba mbabeshyira banyomoza birahari n'abagore usanga bari muri izo nzego z'abikorera ejo bundi nigeze gukora ikiganiro ndabwira mukora iki kugira ngo muvugire bagenzi banyu iyo myanya y'ubuyobozi ibyo kampani ya kanaka usanga harimo umugore ukomeye harimo umugabo ukomeye bazamurane bunganirane ati ni urugendo mwebwe mubibona mute mubona barabyumvise mu myaka 10 n'ingahe ishize ngira ngo ni urugendo nk'uko bivuze ariko ikintu cyagishimishije kirimo ngira ngo nigeze gukorana na private sector muri 2015 urebye muri
body yabo nta nta mugore warurimo ndavuga mu ura ibintu byose uzarebe bihera mu aho ibyemezo bifatirwa igihe umugore cyangwa umugabo atari aho atari represented cyangwa ataho ibyemezo bifatirwa no kugira igihinduka ntabwo ari ikintu kigeza cyoroshye ariko uyu munsi ngira ngo hamaze guterwa intambwe navuga ko iri kugana mu nzira nziza kuko nka statistics cyangwa imibare mfite bafite uyu munsi ugiye kurankwa muri board cyangwa se na ita y'ubutegetsi ubona nibura wageze kuri 20 hanyuma muri executive ubwo nari ngikomeza urumva bavuye kuri zero bageze nibura kuri 20 nakubwiye ko iyo tuvuga ihame ry'uburinganire bijyanye no guhindura imyumvire bijyanye no kumva ko n'inkoresha ibitsina byombi harimo amahirwe nubwo ndi umuntu uri cash oriented cyangwa se igihe cyo ndeba ni amafaranga ariko ugomba no kurana n'abantu ukoresha buriya mu bantu ukoresha ugomba kugirana n'abantu batandukanye kuko kugira abantu batandukanye ni nakugirana na tara cyangwa se impano zitandukanye bitewe n'icyo umuntu agira ute ashoboye iyo ni ikintu kimwe cya kabiri private sector yakoze nuko kugeza uyu munsi hari icyo tugira twita general minister ni ingamba zigamije kukugaragariza icyuho ufite ariko ntuheranwe n'icyo cyuho ahubwo ugahita ushyiraho n'ingamba zo gukemura cyacyuho iyo ngamba barayikoze bakoze ejo ni muri 2020 ubirahari ibagaragariza dore ko muhagaze muri private sector dore ibibazo mufite dore ibyuho mufite mu ngeri zitandukanye haba mu bijyanye n'ubuyobozi uburyo ubwo hari nka 2020 mu kwa kangahe ejo bundi mu mpera z'ukwa za 20 mu kwa 12 ubu ngo tumaze amezi ane tujye kwinjira mu kwezi kwa gatanu nashaka kwereka ko rwa rugendo uvuga ko bisa naho ari bihuha barimo ragenda bafata intambwe ikindi cya kabiri hari programu tugira yavariwa cyangwa se yo kwisesengura wo bwawe ukareba zo ufite mu bijyanye n'abakozi ese tukiraho kuri zo programu nziza zose mufite turagenda tuzireba ariko se private sector ntacyo ariko se bababwiye impamvu mu myaka 10 aribwo barimo bigenzura mu myaka 10 irenga uyu ni wa 11 aribwo barimo babona icyuho mu myaka 10 politiki ishyizweho aribwo barimo bashaka kureba noneho ikibazo aho kiri bababwiye impamvu batinze bigafata imyaka 10 ingenewe nibyo nakubwiye bijyanye n'imyumvire buriya mu myumvire ushobora kumva utinze ushobora kumva vuba kubera iki muri leta ari itegeko nta nubwo buriya byo ni ihame nta nubwo ushobora kubirengaho bimeze nk'aho byabaye itegeko niba ugiye gutora mu nzego runaka umugore agomba kuba arimo niba ari mu bigo bya leta runaka abagore bagomba kuba bagaragara kandi bakagaragara mu nzego zose bivuze ngo byabaye nk'ihame ntakuka niyo umuntu abire n'ahantu hari hose tugate mwibuka 30% n'utabishaka bikora kubera ko bihari nyine agomba kubikora hariya kukimurindira ko imyumvire yabo izazahuka hari ikintu wahereho nyine ko hari abikorera ngira ngo yigeze kubivuga uti se ko umuntu ashinga ka business ikene kuki abantu bazamo kandi ari business yashinze ni birakeneye ko umuntu no muri leta uzi ibintu biri hano muri iki gihugu abantu bishingira business zabo ariko bakagendera ku mategeko umuntu ashinga ishuri minedike rebu heke bagashyiraho hari amabwiriza agomba gukurikiza atayubahiriza bakarifunga kandi ishuri ryigamo abana b'abanyarwanda nange ndafungura company sinubahiriza amabwiriza n'amahame ahari ngo nibyanjye kubera iki hamwe babyubahiriza kwa oda ahandi bakabyubahiriza kuko babyeka tubazarisa ani ngira ngo ni cyakindi tugarukaho cyuko hatigeze habaho gusobanura akamaro ibyiza donc uburinganire ntabwo bwasobanuriwe abantu ko bikwiye byabaye aho biba politike nziza ijya mu nyandiko ijya mu bitabo ijya aho ngaho iba muri za ministeri nyine nk'uko bivuga ariko ntiyamanuka ngo buri rwego ireba rubisobanukirwe ndatekereza ko no muri sekiteri privyo bajyayo bakabasobanurira iyi myaka 10 ntabwo ari gushira batarabihindura ariko ni ibintu byiza byanditse biri mu bitabo biryoshye biryoheye amatwi nk'ubu turi kubivuga hano ariko bitigeze bigira igihe cyo kwigishwa ubu yaba minisiteri ibishinzwe yari igeze ihamagara abantu muri sekiteri privi ikabakoresha inama 2-3 wenda ishobora kuba yaragize rimwe iri nko gutanga itangazo cyangwa se irimo iravuga ukuntu ibintu bigiye gukorwa bikaba birarangiye
niba yarabikoze hagombaga kuba harabaye suiving irebe ngo ese abantu mu sector privé ko twabakanguriye gushyiramo 30% ko twabakanguriye gushyiramo abagabo n'abagore ku kigero kingana gutya habayeho suivi habayeho evaluation yo kujya kureba ngo bya bintu byarakozwe niyo mpamvu turi kubaza ngo kuki bigiye gukorwa mu myaka 10 nkavuga nti reka nitumire mugenzi wanyu bamaze kuvugurura ariko ibyo bavuguruye ni badafata igihe ngo habeho suivi ngo habe ikurikirana bikorwa n'ubundi nabyo bizarangiza imyaka 10 nta kibaye. Arakoze cyane kubera ko rero tugiye kwakira abantu turagaruka ku kiciro cya kabiri cyo kumenya ngo ibiteganywa n'ibihe bimeze gute. Nawe yatubwiye ati hari ibyuho byagiye bigaragara niyo mpamvu habaye amavugurura turaje mu kanya tuyinjiremo ariko none mbere yuko tugeraho ngaho nagira ngo twakire abantu kuri telefone. Niba hari abantu bari kuri telefone bashaka kutubwira ibitekerezo binyuranye ku byo turimo tuganira umwanya no wanyu 0788 3301 00 WhatsApp ndimo ndazibona no kuri Twitter naho zende bayo mbona hari ibitekerezo turabisangira ariko tunita ba telefone. Ketire de allo. Allo. Urakoze. Ketire de allo. Allo. Oui. Cho. Karabaye. 0788 3301 00 cyangwa se 9676 70. Allo. Allo. Oui, mwiriweho. Niriwe neza. Yego, urinde uherereye hehe? Bo, nitwa Shigaba Twari Jean Pierre ndi Nyamasheke. Yego. Bo, njewe icyo ngira ngo mvuge kuri ibyo. Ihame ry'uburinganire ni ryiza. Ariko banyiri ukubizanirwa. Niko tubyumva nabi. Kubera iki mubyumva nabi rero? Impamvu tubyumva nabi rero ndayikwereka. Byabanje kubitegeko. Reka dufata urugero rwo guha umuntu intebe nyuma yaho aho yakayicayeho akayihagararaho. Kubera iki se? Kugeza iyi saha fata kuba umugore ushobora kumubwira mu rugo kandi ikintu kitari cy'amahane se akagukangisha ngo vuga ngo ushyire ribu. Kubera iki se ahita abigira intambara? Uba wamuganirije neza bagahita abigira urugamba? Yo. Hati yo. Kwa rapuye turahisha hagize nk'abamanuka bakajya ahantu hahuriye imbaga nyamwinshi wakumva amarira abagabo bafite mu gihugu ku buryo na n'iyi saha hari abacika igihugu kubera iki kintu mw'abanyamakuru mwe. None se kubera iki abagore bashobora kubaremerera cyangwa bakabahohotera mu buryo mwaho kuyamurire mupfe mushire nk'uko uvuga mutajya kubarega namwe ngo iyo ribu ntimuzayikorera? Impamvu nayikubwira iyi saha umugabo ahagurutse akajya hari akavuga ati njyewe ikibazo cyanjye ni iki n'iki, buri wese akiyumvisha ko ari ikintu cyoroshye kubera we arabivuga yihagarayizeho atari kurira wenda adakambije impanga n'abagabo bene wabo bakanamuseka atari kuri ibyo ngibyo n'ibintu byakubabaza uri umugabo nyamara muri wowe mu mutima wawe bikubabaje. Waduha nk'urugero rw'ikintu wabonye ukavuga uti kinaki wanakivuga baka ntibakiteho? Njye mfite ibintu byinshi ushobora kugusobanurira nuko twibwirire kimwe. Nari kuzandika amateka. Twibwirire kimwe cyonyine muri ibyo byinshi. Ubu njyewe aho ntuye uri wese nzi ku mazina atarayange ya papa na mama bampaye. Bakwita ngo iki rero? Bambimbye amazina umugore wanjye yampimbye bimwe bisebeje ku buryo na n'iyi saha niyo ngenda mu nzira ngenda nshunga. Ngaho duha urugero nyine nka yahe mazina? Ngo ni amazina nshobora kukubwira n'abari kumva Keti Radio bahantu nduriye wenda ngo reka mbyihorere kuko ni umutekano wanjye ariko ibyo ndabikubwiye ku buryo utaza ubaza ngo kwa wenda kwa runaka ni hehe, ariko wabaza mu mazina umugore yambimbishije bagahita babikubwira. Kubera iki se umugore wawe yaguhimbye ayo mazina? Bwite gutya tubana mu rugo. Kubera iki yabikoze? Bitewe n'ibyo byose cyangwa nawe ntumworohera? Mbo wenda ku mpande zose kwiheza ntabwo ari byiza nibyo, ariko mu rugo nimba iki ku rugo niba ngize ikibazo nkamuganiriza nawe nagira ikibazo nawe akanganiriza ariko akabaye kose nivuga ngo ushyire ribu igufunge. Kwese duheze mu cyikango nk'icyo
indwara dusigaye turwara n'izimitwe n'imitima n'ibintu n'ibyo ngibyo byo Mungu. Urakoze cyane. Murakoze namwe gusa mugira neza ku gucisha ibiganiro nk'ibyo nubwo twese tutabyumva kimwe ariko ese uwo madame arimo arumva radio ra muri kumwe? Turi kumwe nubwo ari kuhagira abana ariko nawe ari kuyumva. Ubu se wamwegereje telefone tukamuvugisha? Nawe urakamuvugane? Hii kanze muguhe mwome pe ariko ntukupe umura nta kibazo aranango kukupita nureba nabi. Urakoze. Uyu muntu utishira kuri radio bari wonyine yamuka. Ketire de alo alo uyu nguyu aragiye ariko mwabyumvise rwo n'urugero rw'umuntu umwe uri Nyamasheke wari duhamagaye. Hari umuntu wanyandikiye ati ane komera cyane ntabwo babyumvise niba baranabyumvise babyumvise nabi kubera ko ibyo nsigaye mbona nagahuma munwa abagore babahaye intebe aho kuyicaraho ariko ibi bintu murabikunda ye ngaho kuyicaraho bayihagararaho. Urabona umugabo ajya kwisoromera imboga umugore yicaye hariya ageretse kuguru kukundi nagahuma munwa ndadiye burera gusoroma imboga za uri buryo bitwaye iki ahubwo tubwire niba hari ikindi niba wenda ugiye kuzisoroma nawe akitse indi mirimo arimo aruhuka nawe wazisoroma nkuko nawe yakora ibindi nawe uri mu ruhuka ahubwo tubwire niba hari ahandi ari ikibazo. Hanyuma uyu nawe ati ni Ismail Ndisave nkurikije uburinganire buriho ubu hagati y'umugabo n'umugore burimo kugenda bugera ahantu hashimishije rwose abantu bisave nuko nuko. Hanyuma undi ati Anne Marie nitwa Jean ndi Musanze ndakubwiza ukuri umugore hari igihe aguhohotera wagana ubuyobozi ntubihe agaciro ugaseba pe ukicwa n'ikimwaro uburinganire bwashenye ingo nyinshi ngaho rero. Ati aha arakoze cyane uye wagaragaza ku buringanire bwashenye ingo nyinshi. Ketire de alo kabantu bari kudukinisha alo cyo reka tujye tubyihoreye wumvise umugabo cyangwa twitabuye umuntu twe kumuheza inyuma ni nawe nibinyerera turaba duhagaritse telefone. Ketire de alo alo wi mukomere cyane urinde uherereye he? Yego Gicumbi uburinganire mwabwumvise neza se mwebwe? Njye mbona bimeze neza nta kibazo. Cyangwa bwaba ari ubwumvise uburinganire ariko mwebwe nta kibazo mwabyumvise neza muruzuzanya murafashanya uburenganzira murabuhana ntawubangamira mugenzi we neza. Urakoze cyane abantu b'Igicumbi muri abantu beza cyane. Uwo mugabo w'Inyamasheke rwose ushatse wafata inemero y'akagusangiza ubuhamya numva yarakubishije ahubwo ndi nka we nabivamo kuki badatandukana bazicana ariko sindusenye. Urakoze. Ketire de alo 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 wi ako uwo mugabo nuwa hehe? Eh wiriwe wiriwe neza. Urinde se uherereye? Banyita Nsengumva Eligiyosi nyiherereye Musanze mu murenge wa Gacaca kagari ka Kabirizi umudugudu wa Mata. Umugabo waza ngo nuwahese nuwuhe nuwo twitabye cyangwa nuwo turi kumwe hano? Wa wundi uvuga ngo umugore akamuha telefone akanga kuyifata. Eh kuki uvuze ngo nuwahehe? Ubwo aba bana batabure arakuva muhaye telefone ngo ayifate byaranyuza ntibigende nkuko bigende. Wumvise se ahubwo ukuntu bimeze? Aje nabyumvise ese buri uwo mugabo uri abo bana batowe n'umugore wera ko njye wanjye twibaniye neza. Mwebwe iwanyu uburinganire bwashinze imizi? Nisaba nisaba kabisa na cyangwa waramubwiye uti cahara humvira araceceka yihanganye nyine yemerera nk'uriya mugabo? Ubwo se wakareka ntumva se gahunda z'uwo nguwe nyine. Mwebwe se niki cyerekana ko uburinganire mwabwumvise? Umve njyewe ubizi urumva nuwe wanjye nyine. None se twa wadusangije ugiye kutubwira iki niba utaduhamagaye ngo utubwire uko mwe mwabigezeho ngo abandi babigirewe? Yanavuga bita ukuntu zimeze ubundi hari gahunda z'uko ndababwira umugore ukavuga uti ejo mu gitondo ajya guhinga genda zinduka ajya gushaka amafaranga yuko ibintu bimeze nyine. Ibyo byonyine bikaba bigaragaza uburinganire? Yego nyine ikintu cyose utumvikanye n'umudamu ngo mubishyire mu buryo nyine birangire mbese nk'abantu bo mu rugo
bishobora gukemuka nibwo bituwe ibintu bikemutse mwabyumvikanye nibwo bitubwi uburinganire ubundi ubwo se aho bitaragera nkure ya mugabo w'inyamasheke wamugira ihe nama yewe mugabo inama namugira nuko jya bikora nkuko abandi babikora nkuko abyumva nanjye arimo aranyumva kuri radio kabisa abikora gute nyine mubwire usi urumva zuko babigenza kandi byaranze ye nagende bakemura ikibazo cy'uko urabona nka buri uko afashira amubwira ati fati iyi telefone uvugane n'umunyamakuru ikigaragara urabona ukuntu bameranye ntago ari sawa kabisa urumve abigenza ate se kugira ngo bamerane neza kugira bamerane neza rero ukuntu bimeze nagende akemura ikibazo bafite ku buryo nyine nk'umugabo ashobora kugenda nyine akagira ibyo amubwira bikemura ikibazo cyo mu rugo kugira ngo urakoze iba ibanga ryawe wanze kuri tumenera reka nyine ubwo niyirwarize urakoze niyirwarize nyine ati niyirwarize nyine getire dalo alimari karame wiriweho wiriwe n'indege yandi Nyagatare muntu w'inyamasheke rero hano Nyagatare kenshi na kenshi ukunze kubona kubibona mu bantu b'abanyatubari bakunze kunywa inzoga abana mwarabamaze ariko ntacyo ngagimbwirira gusa ahubwo reka umuti njye wona aha nk'uko uwo mutumirwa wanyaze nibive mu bitabo no muri minisiteri aho bigira imanuke dufite abatwara sibo dufite ba mudugudu dufite abutugari kandi nta musibye ko covid yabijemo na mbere yaho ariko bafite ubuntu bagenda begera bakoresheje n'ubundi buryo ndetse ufite na ka kamikoro gaca mu mudugudu aha bakabwira abantu iby'ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye rega ntabwo ari ukurenganira ahubwo ni ukuzuzanya bakajya inama urugo rwa rugatera mwebwe wanyu mwabigezeho twebwe iwacu reka nivugire urugo rwanjye ntacyo mbaye na mama gato wanjye mama gape rwose mubwire ngo ubaho hanyuma rero ikindi nashaka kongera abantu bikumva ngo kuringanira bumve yuko bose babaye abagabo babiri mu rugo ahubwo nibumve umwe ni umutware undi ni umugore nyine ni mama w'abana n'ibindi tegeko ry'umuryango ntiriryemera mwese muri abantu bareshya mu rugo rwanyu twese reka tuba abantu muri ubwo buryo ariko noneho tunajya inama tureke kuvuga ngo uyu munsi mbaye uyu nguyu n'undi ndaguha urugero rwose umwe nabonye n'amata niyo nzu umugore wabwiye umugabo wiwe ati uyu munsi ntago ndi bujye mu ziko niba utagiye mubireke twese abana n'abacu ni ubwuzuzanye dore muka runaka arambwe ngo nitugende angurire ubushera ndagiye kandi ndaje mu kanya nsanguhishije abyumvise ashoje barwanye bapfa ubusa kandi ndizera ko ari ubusa yakagombye kumenya inshingano wenda akamufasha umwe akabatetse undi akajya kureba abana undi akamenya ngo bimeze gute bigasoza bakajya ese ubwo umugabo kuki yanze ko ajya kwinywera agashira kandi nawe ajya gusangira agacupa n'abandi bagabo urumva ari ibyo ko kandi urakoze arakoze cyane abantu bavuze ibintu byinshi ngira ngo mwabyumvise uyu ati mwiriwe amahoro ndi mu byangabo uburinganire babuvuga kubuvuga byumvikana neza cyane muri teori ariko kubishyira mu bikorwa biragorana kubera abagore niyo mpamvu kubera urukundo abagabo bakunda umuryango bahitamo guhunga ingo ubwo uba warukunze ukaruhunga siko bitoroshye bya bintu hanyuma undi nawe ati ane urabyiyumviye genda umusore ariko abagore abagabo baragowe rwose nta nubwo ngira ikindi ndenzaho muri rusange abantu baragaragaza ko harimo ikibazo nagira ngo mutubwire mujya kureba bya bitekerezo bizatuma muhindura cyangwa se mugira uko mubigenza mwaganiriye n'abantu ibi barabibabwira barabibereka ese mwaragenzuye muravuga muti ariko hano ni hehe byapfiriye kugira ngo abantu babitatwara intambike gutya kugera ubwo hari abatabyumva na mba hari ababyumva uko bitari hari n'ababyumva neza byapfiriye ya urakoze cyane ngira ngo nshimishwe cyane nuko ibyo tuba tuvuga ntabwo ari teori kuko ngira ngo muhamya butandukanye abantu bagaragaje kandi n'abaturage bari noneho hasi ntabwo bari muri ministeri ntibari mu bigo bya leta ahubwo ni umuturage ukubwira kandi ukumva koko icyo twita uburinganire arabwumva abaganira n'umugabo n'umugore aganira n'umugore we bakajya inama
icyateza imbere urugo rwabo ari nacyo dushishikariza abantu ko niba ari umugore wimutwara ntabwo ari inka niba ari n'umugabo ntabwo ari inka ahubwo muri abantu babiri bafatanyije umushinga wo gushinga urugo ni byiza yuko mwumvikana direction cyangwa se aho mushaka kwerekeza urugo rwanyu niyo mpamvu uriya muco wo kuganira hagati y'abashakanye n'abana ari ikintu cy'ingenzi cyane ku buryo n'ibyemezo mufashe hari umuntu nshimye cyane wabivuze neza yuko iyo mubaze kubyumvikana mukabishyira mu bikorwa birabafasha cyane ari nacyo kintu cy'ingenzi cyane ku bijyanye rero n'abatarabyumva nagiye nkomeza kubigarukaho wenda ndagaruke no kuri amugabo wa Nyamasheke ngira ngo nubwo ntaganiriye nawe neza ariko harimo ikibazo cyo kutaganira kuko njye ntabwo nshidikanya nkuri amudamu ntabwo biragoye kugira ngo uhite umpahereza umunyamakuru ngo avugana nawe biragoye guhita uhita umwakira n'umwuka utari mwiza n'ubusanzwe ashobora kuba umwuka utari mwiza ashobora no kuba ari no gukara bya mwana yavugaga icyo nacyo n'uwo muntu afite amazi ajya tuvugana nawe ntuzi ibyo muri buvugane akenshi guhita utakira biragora cyane icyo ni ikintu cy'ingenzi rero yuko abantu umenya umuntu ukamenya uko ateye mukaganira ari nayo mpamvu minisiteri imaze kubona yuko hari ikibazo cyane cyane gishingiye kuba abantu bagiye gushinga urugo batumva akenshi n'abantu batumva n'icyo bagiye gukora kugira ngo icyo nacyo ni ikintu gikomeye ugasanga uko k'umugore aravuze ati njye nigiriye muri kabari umugabo nawe ati njye ugasanga n'umugabo mbese nk'abantu bashinzwe umuryango umutekereza ko biterwa n'iki nyine biterwa nicyo nayo ngezeho ikintu kibitera cya mbere ni hagati y'umugabo n'umugore ntabwo barumva inshingano bahamagarirwa gukora mu rugo ari umugabo ntagaze inshingano ye ari umugore ntagaze inshingano ye nibyanatumye dukora imfashanyigisho ngira ngo yanamaze no kuba disseminated kuri website yakira hari twayikoranye n'abanyamadini n'abaninze na Minaroc n'abandi batandukanye kugira ngo badufashe igere hara hasi abantu cyane cyane bagiye gushinga urugo bagiye gushingiranwa ndetse n'abarushinze basobanukirwe inshingano z'umugabo nizihe z'umugore nizihe wamuco wo kuganira wamuco wo kwita ku bana kuruhahira guhahira urugo rwabo n'ibindi ibyo bibafashe gutuma barushaho kunga ubumwe hari urakoze cyane hari ikintu Alice yavuze kare ati usanga imbaraga nyinshi zishyirwa mu kwandika amategeko meza amahame meza amabwiriza meza inyandiko nziza zubatse neza zigasohoka ariko gusobanura kugira ngo umuntu uhamagaye yabivuze ati dufite ba mutwara sibo dufite ba mudugudu dufite inzego zinyuranye hano hasi wacu aho dutuye abantu nibahugurwe kuri ibyo bintu babihabweho ubumenyi natwe bazi babitubwire tubimenye uyu munsi rero wahoze utwibwirira abantu mwaganiriye barimo nabo mu nzego z'ubuyobozi mu nzego z'ibanze barimo mu makoperative harimo n'abahagarariye abandi ugasanga hakirimo ikibazo muri iyi nshuro ni kimwe mwumva icyo kintu muzagikora hiki kugira ngo cye kuzongera kumera nk'uko ubushize byagenze kuko ubushize bwo rwose mwarakoze pe twarakoze niyo mpamvu tubona sinzi uko bivuze ariko ikigaragara cyo hakozwe byinshi ari nabyo byo twubakiraho ngira ngo niyo mpamvu ubona n'ubwo buhamya bw'abantu batandukanye murateganya cy'ubu igiteganywa rero muri iyi polisi nshyashya icya mbere harimo gushyira imbaraga mu kumvikanisha cyangwa se mu kuzamura ubumenyi imyumvire y'abanyarwanda muri rusange ariyo mpamvu nk'ubu turimo turakora imfashanyigisho ku ihame ry'uburinganire iri mu kinyarwanda twiteze kumanura tukayigeza ku mudugudu cyane cyane mu mugore w'imiryango ngira ngo murazi ko umugore w'imiryango ari umugore w'ababyeyi ubu uravugururwa uhinduka umugore w'imiryango aho twiteze ko abagabo n'abagore n'urubyiruko baza bakaganira ku bibazo bibugarije cyangwa se byugarije umuryango mu mudugudu wabo aho yafashe inyigisho turifuza kuwayihageza kugira ngo abantu umuntu wese ushobora gusoma ushobora no kuba afite amahirwe yo kuba yasoma ashobora kuba yayisoma imfashanyigisho iri yumvikana ku buryo abantu bazagenda bayisoma ndetse bakanayisomerwa hari ku rwego rwo hasi rw'umudugudu icyo ni kimwe ariko mubahugura abantu babishyire mu mutwe babikure mu nyandiko si ngombwa kaza kunyigisha afite igitabo ari kunsomera ahubwo abantu nibabifate
navuga ngo izo mbaraga mushyiramo kwandika ni nziza zizaherekeza imyumvire yacu umunsi ku wundi n'igihe umuntu azaba yagiye ariko ikiri kwikubitiro cyane si uko agenza asoma igitabo ari se ndabona arimo ansaba ijambo ihangane gato natiragiye nkuko bivuze hari ibintu by'ingenzi bishobora kwigishwa abantu cyangwa kubwirwa abantu ngira ngo muri kiriziya gatolika kiriya kintu mwasinyanye n'amadini nimugishyira mu bikorwa muzaba mutsinze igitego ariko ikibazo nikiba icyo kugira ngo mukibike hariye ntacyo muzaba mukoze urabona nko muri kiriziya gatolika iyo bagiye gushyingira abantu babategura amezi atandatu bakabigisha umubano bakabaha inzira y'urugendo rw'ibyo bagiyemo twebwe rero abatarayize amahirwe ngo bigire muri iyo kiriziya gatolika ntabwo babashije kubona izo nyigisho abigiye ku murenge mu by'ukuri nubona inyigisho executive atanga ku munsi w'ishyingirwa nta n'umugeni ubuzikurikiye ababara ngo dusohoke tujye muri resepsiyo ababara ikanzu y'ubukwe bw'ejo yabuze ababara ibintu byinshi ku buryo biriya bintu executive avugira hariya biba impfabusa iyamba habagaho na gahunda y'uko abazajya gushyingirwa mu murenge niba ariho muzabinyuza simbizi bakabaha igihe cy'amezi nk'abiri yo kuba bakwigishwa niyo bajya baza kabiri mu cyumweru cyangwa rimwe mu cyumweru ariko akagira igihe cyo kwiga umuntu akajya kubana n'undi yumva ngajoma agiyemo yumva ibyo agiyemo wari urimo karani yabivuze ngo kuki umugabo atateka yateka ariko ntabwo nabimutegekera ntabwo mu nshingano zarimo kumutegeka ngo ateke ariko mu nshingano zarimo guhahira urugo atabibonye nkaba nabikora rero twumvikana yuko wa mugabo avuze ngo ajya gusoroma imboga ntabwo kuba bikora ari uko abitegetswe tugomba no kugira ngo ntabwo ngomba kugaruka ku kintu cyitwa umuco nubwo turi mu buringane n'ubwuzuzanye wumvishe ko umugore yabwiye umugabo ati uyu munsi uratekera abana ngiye kunywa ubushera iyo ni skandari rwose ntabwo byakabaye ubushera nimba unywe hakiri kare nze ntekera abana cyangwa se umugabo naramuka mbwiye ati uyu munsi kuko hariho abagabo b'abanyarwanda bamaze kumva simbe no kumva ngo ni uburinganire ibyo bitaranaza akavuga ati uyu munsi ndibwirirwe mu rugo ningire ubatekere uwo munsi papa navuga ati uyu munsi ndirirwa mu rugo mbatekere wenda njye ndoza ibyombo ndakora amasuku mu cyumba ndagira gute ariko ntabwo uyu munsi ndiba umubwire ngo ariko rero papa kanaka uyu munsi ni wowe utahiwe guteka no ngo kuko ngo ari uburinganire ukeneye ko imyumvire izamuka ku mpande zombi rero muri rusange mbere ko dusoza iki kiganiro ikintu kivuyemo ni uko mu ntambwe zatewe no mu myaka yose ishize imyumvire y'abantu ntabwo yazamukiye rimwe n'ubundi abantu ntibazamukira rimwe yego ariko birakenewe cyane ko imyumvire ifashwa guhinduka umuntu asobanurirwe bihagije abona umwanya wo kugira ibyo ahindura ariko ntabwo uzakora igitabo ngo ukijyane mu murenge nka kwa kundi cya kindi cyo gushyingirwa kimeze ngo bisomere abantu ku munsi umwe ngo birangire ngo uvuge ngo bazabishyira mu ngiro mu yandi magambo izo mbaraga mushyiramo muri ibyo bintu byose mugene n'igihe kinini cyo kuzasobanurira abantu mbere y'uko iyi politiki itangira gushyirwa mu bikorwa abantu bakwiye kubanza gusobanurirwa kare nigeze kukubaza nti murateganya kwitangira gushyira mu bikorwa ryari umbwira ko wenda bitinze byaba mu kwa karindwi uyu munsi turi mu kwa kane abantu ntibazi ikirimo amezi kwa gatanu no kwa gatandatu ni mu bifata buri munsi musobanurira abantu mu buryo butandukanye mu bitangazamakuru kuri tere mu mudugudu korona wenda n'ibyemera ariko mu buryo bushoboka ubwo ari bwo bwose mukagira ku bantu benshi mbere yuko bitangira gushyirwa mu bikorwa nimushaka muzabyimure mu byigize inyuma nimuza n'ishyirwa mu bikorwa abantu batarasobanurirwa bizaferinga cyangwa se bizamera nk'uko ubushize byagenze rero ivugurura ribe ribaye impfabusa kubera ko rero iminota nemerewe muri iki kiganiro irangiye ndaguha amasegonda 15 nagira ndagukupa nyirakoze cyane ngukosoreho gato wa implementation already n'umunsi ubwo yatangiye kuko mu byo bizakorwa bimwe mu bizakorwa harimo kongera ubumenyi ku ihame ry'uburinganire kandi ikiganiro ntekereza ko kidasize ubusa mu bijyanye no kumenya ibikubiye muri iyo polisi iki ni cya kabiri nashaka kugira ngo wenda nsorezeho ni uko abantu bakwiriye guhindura imyumvire yaba abagabo yaba abagore bakamenya yuko ko twari turi kera aho inshingano zose zari zihariwe umugabo tude ntabwo ariko bimeze umugore nawe aragenda agakora uyu munsi akwiriye nawe kuba yahahira urugo umugabo nawe akahahira icyo nsaba muri rusange